Tukazuka Nuko Tukazuka Nuko Tukazuka. Shobotse nubwo nzi ko Yesu yapfuye genzi ko yanazutse kugira ngo twizere twizere ku rupfu n'ibyago bitazigera bigira ijambo rya nyuma twizere ku rukundo rurusha byose imbaraga kwimbabaza ari ryo teme ry'abantu bagana ubuzima buhoraho kwimbabaza ari ryo teme ry'abantu bagana ubuzima buhoraho Tukazuka Nuko Tukazuka Nuko Tukazuka Thank you.
fashisha dahinda na kawabaruna ise awani kishimo. Aiko sinzige amoresha kishimo na hawe kumbaba waze. Sala zani tu hamo usi amu dashima zawa. Itegeko ry'Imana
kubwonda bizu zikwari inzozi zitajya mu ngiro nakugonda bizura haranirishe mana mafaranga bese banyarwanda ni ryari tuzumva kwitegeko ry'Imana ari ubuvandimwe bese banyarwanda ni ryari tuzumva kwitegeko ry'Imana rigomba kuba ingiro Mbese banyarwanda ni ryari tuzumva kwitegeko ry'Imana riruta ibintu n'amafaranga Tuti rero umva radira umurinde basuhuje muri kumwe nange Seretse ni Sebahire ninge mugiye gutaramana kuno mugoroba wo kuwa kabiri tariki ya 13 z'ukwezi kwa mata umwaka w'2021 uyu munsi yo radio yanyu radio urumuri imaze nyine gutangira ibiganiro byayo by'uyu munsi y'umugoroba tukaba tugiye kuganira nyine ku ngingo maze kubagezaho mu kanya kubadukurikira ku mbuga zitandukanye cyane cyane kuri WhatsApp no ku zindi mbuga zitandukanye uyu munsi turagezaho ibiganiro bikubiye mu ngingo zitarenga imwe cyangwa nitubona dufite akanya turabongereraho n'utundi uyu munsi turi nyine ku itariki ya 13 mata umwaka wa 2021 murumva ko tumaze icyumweru turi mu cyunamo icyunamo kijyanye nyine na genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda nkunze kubwira abantu ni abantu twari dufite imyaka irenga 20 muri kiriya gihe tuzi ibyabaye iwacu ntabwo dukeneye ko hari umuntu waza kubidusobanurira kubera ko buri wese azi ukuri ku byabaye iwacu abantu babonye twabonye abatutsi bahigwa nk'ibikoko rwose
abantu bambuwe ubumuntu cyangwa se ubuntu bwabo bahindutse nk'inyamaswa rwose bahigwa bavumburwa mu byuko mu mashyamba mu bihuru mu ntoki mu bitaho bagaba ari hose noneho bakicwa nta mubi yose n'iyo ni ibintu nta muntu wabihakana kereka utari mu Rwanda muri kiragi ariko rero muhundire mbanze mbasuhuze nyine mbasuhuze ngira nti ni muhorane imana imana rugira imana rurema imana uhoraho imana data wa twese imana irango n'urukundo imana urukundo kandi nkomeje kwifuriza abakora ibyiza amahirwe masa nishya mihirwe nyine mu byiza bakora uyu munsi rero nyine nkuko bazikubwira mu kanya turasoza icyumweru cy'icyunamo ese iki cyunamo cyadusigiye iki cyatumye dutekereza ku byabaye mu Rwanda rwacu ese tuvanyemo iki ese ari amahano yabwiriye mu Rwanda rwacu twavanyemo irihe somo twavanyemo irihe somo byanatuma tuvuga tuti ndetse ntabwo bizongera ese abanyarwanda turebye aho ubungubu ku Rwanda rumeze muri kano kanya ese twizeye neza kuko ibyabaye mu Rwanda kandi byagiye biba inshuro nyinshi mu by'ukuri uretse ko ejo bundi muri 1994 byabaye igihunitaro somumu de somumu ni ukuvuga byabaye agahinzo ku buryo umuntu yakwibaza niba hari ikindi kintu kindi gikomeye cyaburengaho ku byabaye mu Rwanda muri za 1990 kugeza n'ubu umuntu yibaza mu mateka yacu y'abanyarwanda niba hari ikindi kintu kizaba kirengeje amahano yabaye muri iyi myaka nyine tumaze tuzirikana ubwicanyi bwakozwe n'abanyarwanda kandi bukorerwa abanyarwanda gusa umuntu yakubaza niba koko iyo tureba ukuntu bihagaze rero tukabaza niba koko harashyizweho ingamba zihagije zizatuma ibintu nk'ibyo twabonye kuva muri za 1994 1996 ndetse kugera mu myaka 2000 ndetse na n'ubu ngubu ahenshi twagize ingamba zihagije zizatuma ibyo bintu bitazongera kuba umuntu yabyibaza tunabiganiraho rwose turabiganiraho mu kanya kuko mwabonye ko muri kino cyumweru cyasojwe uyu munsi nyarakurikiye byabereye mu Rwanda muzi ko iwacu mu Rwanda nyine iwacu tugomba gukurikira ibimo bihabera cyane mwabonye ko uyu munsi kino cyumweru kikiriyo cy'icyumweru cy'igisibo cy'icyunamo cyabereye nyine ku rwibutso rw'intwari za cyane cyane abanyapolitike n'abandi babizize abantu bo mu bwoko bw'abahutu bakoze uko bashoboye kugira ngo ibi amahano ahagarare amahano ye kuba ariko bikarangira bose barenze barushije imbaraga ndetse bakabigwamo abenshi nyine bakabigwamo bagapfa nuko nyine turimo twitinyira umunsi no kino cyumweru bagishoje barimo bazirikana abo bantu mu bwoko bw'abahutu cyangwa se bari abategetsi bari abayobozi bo bahisemo kutagendera muri kiriya gihiriri cy'ibisazi byari byafashe abanyarwanda bo bahitamo kubikumira no kubihagarara no kubiburizamo ariko biranga bibarusha imbaraga ndetse bahasiga ubuzima uyu munsi rero mu Rwanda bashoje icyunamo aribyo bazirika uyu munsi rero twebwe kuri Radio Urumuri twabashakiye abatumirwa bari budufashe gusobanukirwa byagenze gute mu mitwe y'abanyarwanda kugira ngo umuntu mwahanye inka umuntu mwabyaranye abana muri batisimu umuturanyi wawe mwasangiye kabisa n'agahiye inshuti yawe nanyigwa ngo abantu babyaranye byagenze gute mu mitwe y'abanyarwanda kugira ngo bigere aho bigeraho umuntu afata umuhoro akajya gutema umuturanyi we akajya gutema umuntu baziranye umuntu basangiye akabiza n'agahiye ndetse akenshi babaga banahuje n'ibibazo banabihuje rwose byagenze gute byose turabireba hano turimo tuganira
n'abatumirwa n'abashakiye uyu munsi bafite abatumirwa bose bafite ikintu babiziho iyo mvuze ngo bafite ikintu babiziho nuko bafite bafite ubunararibonye ikintu cya mbere abenshi mu batumirwa banjye tuganira uyu munsi bari bariho ni ukuvuga ko ibyabaye byose hariya mu gihugu cyacu barabirebaga barabibonye bari bariho si inkuru mbarirano si ibintu babariwe ibintu babonye bafite ikintu bazi ku buryo rero baraza kutubwira icya mbere cyo ibyo azi abonye bari bariho kiri ikintu cya kabiri uretse no kuba hari abantu bakuru ni impuguke ko n'abantu bazi ubwenge n'abantu cya mbere cyo bize kandi n'abantu bajijukiye umutwe umwe muri bo ni professeur Laurier Nezimana ni umwarimu abantu bose bazi ni umwarimu uzwi cyane cyane ni umuntu w'injijuke uhugukiwe mu byerekeye ubumenyamana kuvuga teolojiya ariko umunsi ngo tuvuga teolojiya rwose ntabwo turi mu byerekeye iyobokamana kubwiriza ubutumwa bwiza oya si ibyo turimo rwose ahubwo turi burebe uburyo iyo teolojiya uko kumenya imana bifite kudufasha gusobanukirwa n'ubuzima bwacu bwa buri munsi turumva ne teolojiya mu bitabo tuyishyire mu buzima bwacu bwa buri munsi icyo ni cyo turi buganireho n'umutumirwa wanjye wa mbere turi buganire uyu munsi umutumirwa wa kabiri ni ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana nawe ni umuntu uzwi mu mateka ya vuba aha y'u Rwanda bose ni umuntu udafite gushyira ku ruhande ni umuntu wagize uruhare muri politiki y'igihugu ubwo nyine yabaye cya mbere cyo yabaye ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa muri kiriya gihe gikomeye nyine kiriya gihe buriya bwicanyi na mbere yaho gatoya mu gihe cy'intambara yari ambasaderi w'u Rwanda wari uhagarariye u Rwanda mu Bufaransa kuko ari ikintu abizi uretse n'ibyo kandi amaze no gutaha naho intambara irangiriye ubutegetsi bufatiwe FPR maze gufata ubutegetsi ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana yaje mu Rwanda aba minisitiri w'ububanyi n'amahanga murumva rero ko afite ubumenyi n'ubuhanga afite akaba afite kubera ko byabayeho abizi ari muntu mukuru ariko anabirimo kuvuga ko hari amakuru afite hari ibintu byinshi azi abantu benshi badafite badufasha gusesengura ese buriya bwicanyi bwagenze bute bwatangiye gute bwagenze bute ibyo nabyo turabireba hamwe icyabiteye byanagenda gute kugira ngo bitongere undi turi buganire nawe ni Delphine Mademoiselle Delphine maze kumenya hano kuri Radio Rumuri niwe muri kano kanya uyobora KMP kuvuga Kizito Mihigo for Peace cyangwa se Kizito Mihigo pour la Paix Kizito Mihigo muziko hano kuri Radio Rumuri twavuze ko ari we uzatumurikira muri kino gihe cyose cy'icyunamo mu minsi ijana niwe uzatumurikira mwabonye ko muri iyo minsi yose twarangije kuva ku tariki ya karindwi kugera ejo Kizito Mihigo yari akitumurikira atwereka uburyo abona abanyarwanda bari bakwiye kubana adutoza ikintu cyitwa imbabazi ikintu cyitwa kubabarirana kwiyunga kugira ngo abantu babane mu mahoro ibyo byose twamaze tubiganiraho ari ubugenda bidusobanurira nyine twumva ibitekerezo rero impamvu nyine twahaze ko mu gusoza kino cy'umwero cy'icyunamo twatumira umuyobozi nyine wa wira fondation ya Kizito Mihigo yahararaga nyine amahoro kugira ngo atubwire nawe uko abona ibintu byagombye kugenda abone atubwire nako uko Kizito yabonaga ibintu kuko n'umuntu baziranye babanye bakoranye bya hafi cyane
noneho ariko anatubwire uko iyo fondation no imezite muri kano kanya nyuma yaho Kizito Mihigo yiciwe yutukosha amagambo y'ukuri nyuma yaho Kizito Mihigo nyine apfiriye avire muri muzongo hano ku isi fondation KMP imezite irakorite ese intego Kizito yatumye ayishinga izo ntego zizagerwaho byose tubaza kubibaza Mademoiselle Delphine nyine uyobora KMP muri kano kanya numva rako abo turi batuma fiti uyu munsi turi buganire n'abantu bafite ikintu bazi ku nyine kubyabaye mu Rwanda ariko nose ntago bazi sibyo gusa ntago ruko abantu bafite ahubwo bazi n'ukuntu byagenda kugira ngo ari amahano yabaye mu Rwanda ye kuzongera kuba ndetse abanyarwanda babashobora kubana neza bero kugira ngo rero rwose mbazane muri studio mugenge kwa kubahamaga kugira ngo mbakiye muri studio tangire tuganire ndagira ngo nongere mbaha kandi karirimbo ka Kizito Mihigo nyine kuko nabwe nyine ku Kizito Mihigo ari uza kumenyera kugenda atumurikira muri no minsi yose ndagira ngo nongere mbaha kandi karirimbo akaririmbo ndetse ka gashobora kuba karatumye ariko kana mu gatumye rwose agira ibibazo bikomeye akaririmbo kitwa igisobanuro cy'urupfu noneho ndaza rero ninjiza abatumirwa banjye muri studio noneho dutangire tuganire kw'iyo ngingo yerekeranye ivuga iti byagenze bite mu mitwe y'abanyarwanda kugira ngo bakore amahano bakoze ese byagenda gute kugira ngo bitazongera ese ubuyobozi buriho muri kano kanya mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ese bufite ubwo bushake n'ubushobozi bwo kugira ngo ibyo bintu bikumirwe abanyarwanda biyunge abanyarwanda babane mu bwiyunge babane mu mahoro ese birashoboka ibintu byose turategezeho mu kanya tubiganiraho mu kanya reka rero mbareke mwumve kano karirimbo igisobanuro cy'urupfu ya Kizito Mihigo hanyuma rajye tubiganireho ndifuza rwose ko mwaguma mukavuga neza kubera ko muri mu makuru y'ikiganiro bya Radio Urumuri ikaba ari ijwi ry'izuzi ry'inyarwanda kandi ikaba ari ijwi rya buri munyarwanda tuti mwumva radio muri rero nkorebwe mu kanya tugiye kuganira nyine ku byerekeranye n'ibyabaye iwacu mu Rwanda byabaye iwacu mu Rwanda ejo bundi 1994 mwarabikwe abitwara bibiri abaga bari bakuru cyane ariko kugira ngo tuganeho neza ndashatse ko kurebwe mu kanya duhera cyangwa se twifashisha impuguke impuguke zifite ikintu bizibiziho muri izo mpuguke nabwiye ko harimo Professeur Laurien Ntezimana hakaba harimo Ambassadeur Jean-Marie Vyandagije Imana hakaba n'umuyobozi wa KMP murumvikana nyine ko nabwiye ko muri kino cyumweru cyose tuzayoborwa tuzagendwa imbere na Mutagatifu Kizito Mihigo reka rero nubwo sinaratinze ninjize abatumirwa banjye muri studio noneho batangire batuganirire badusobanurire batumurikire muri makeya nyine kw'iyi ngingo nabwiye mu kanya tubiganireho iyi ngingo yerekeranye no kureba amavu n'amavuko icyatumye ari amahano aba noneho nitumara noneho twumve rwose batumurikire batwereke batubwire bo babona mu myumvire yabo cyangwa mu bushakashatsi bwabo bakoze babona aya mahano yabwiriye u Rwanda yaraturutse hehe yaratewe n'iki ariko cyane cyane kiruta ibindi batubwire ese barabona bizarangira bite barabona hakurwa iki kugira ngo bitongera kuba ni mu kiganiro twagiranye mu kanya rwose gashize rwose tumaze kugirana mu kanya reka rwose mfite nkibashyiriraho hanyuma murebe mwumve namwe uburyo babitekereza n'uburyo babona ibyo bintu byagombye kugenda reka rompe rwose mbahe umwanya Professeur Laurien Ntezimana
Ambassador Jean-Marie Vendegijimana hamwe na Mademoiselle Delphine umwanya nuwanyu tuti imwe radio rumuri ndabasuhuje muhora n'Imana muri kumwe nange Celestine Sebahire tugiye gukorana kino kiganiro ni kiganiro kinjira mu rwego rwo gusoza ibiganiro twakoze muri kino cyumweru nyine cyo kwibuka abacu baguye muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 babonye ko muri kino cyumweru cyose twagihariye uburyo Kizito Mihigo yabonaga ibintu bashatse ku kino cyumweru kiyoborwa na Kizito Mihigo akatumurikira cyane cyane mu nzira yo gusaba imbabazi no kuzihana kugira ngo abantu bashobore kubana mu mahoro uyu munsi rero turagira ngo dusoze kino cyumweru tuganira ingingo ikomeye yerekeranye n'icyabuze mu Banyarwanda kugira ngo bagire naho bica tugire umukanya kugira ngo turebe iyo ngingo nabashakiye abatumirwa binaribonye abatumirwa bafite ikintu bazi ku buryo abanyarwanda bagomba kubana cya mbere cyo harimo abakuze bajya kanguhe babonye ibyabaye mu Rwanda cyane cyane mu myaka yose ishije turi hano mu Rwanda harimo n'umutoya muri twebwe nawe uri kuzanire imibonereye ariko we ndaza afite ibyo umwihariko byo babwire mu kanya wa mbere ngira ngo ntangire nsuhuza kandi musaba nayo ngo tuzahumba radio rumuri ni professeur Laurien Ntezimana professeur Laurien Ntezimana mwiriwe neza mwiriho Pierre Célestin nagira ngo rero undi mutumirwa wa kabiri mfite mureba ni ambasaderi za Marie Vianney Ndagijimana nawe bimaze kumenyera ibiganiro byako no kuri radio rumuri bwana ambasaderi mwiriwe neza mukomeye cyane muvandimwe Celestin kandi nagira ngo mbonereho no kuramutsa abo duhuriye muri iki kiganiro ari professeur Laurien ari n'undi ugiye kuvuga mu izina ndabaramukije cyane undi rero turakuramukije murakoze undi turi kumwe rero ni Mademoiselle Delphine Wituze Mademoiselle Delphine wiriwe neza wiriwe neza cyane Celestin murakoze kumira kandi ndabasubije cyane sinje nabo turi kumwe n'abadukuriye Ndagira ngo buri wese muhe umunota nk'umwe cyangwa ibiri duhere kuri Professeur Laurien Ntezimana kubera ko we ni ubwa mbere avugiye kuri radio rumuri ndagira ngo amara amatsiko abumva radio rumuri kandi abanatureba se Professeur Laurien magambo avunaguye ni muntu ki watwibwira Professeur Laurien Ntezimana iteka iyo wansabye kwibwira abantu ngira ikibazo ndavuga se ndivuga mu Gifaransa cyangwa ndivuga mu Kinyarwanda mu Gifaransa ni ukuvuga ngo nitwa Ntezimana Rauliane imyaka 36 ndubatse nize ibyerekeranye no kuvuga amana aribyo bita teolojiya ubu nkaba nkora mu Rwanda muri association y'umudete y'innocent ariko ugatura mu Bubiligi ni ukuvuga ko nkora urujya n'uruza mu Bubiligi najya mu Rwanda nkakubwira najya mu Bubiligi aho ni mu Gifaransa mu Kinyarwanda rero nitwa Rudasamaye amagara yatewe wari uhihibikanywe n'ingoma y'Imana gusa ndangaburanga bwa nyamukunda mbere tukareberaho uko umuntu ashaka ahore ku muntu akazimya cyo ubuhendanyi bwawe Celestine iyo maze kuvuga gutyo uravuga ngo guma atavuguse icyo nange kuvuga nange baguma nagira ngo rongeye ikindi kivugo kindi kubera ko numva rwose ibyivugo biragenda byisukiranya kandi rwose byose byuje ukuri ngenegeza rwose ko n'abanyarwanda bose bagombye kujya bibona gutyo rwose ariko ahantu rwose hanzimije ngo ndi ngo ntagasamira hejuru yaterewe hejuru ubu ni ukugira ngo navuga ko yamagara aterewe hejuru buri wese samaye none ujya gusamaye abandi se yewe nsamaye abandi kuko yanjye atajya aterwa hejuru ni byiza rwose harimo ibanga ndakukubwira wenda ari kuri mutanya rwose ngo abo ndabakurikira ndimo nabo barahishiwe rwose bwana Masederi nawe kugira ngo n'abandi bose bumve ko turi ku murongo umwe nubwo bose bakuzi ariko nagira ngo uvuge amagambo avunaguye nayo nk'uko abigenje ubibutse uwuriwe urakoze cyane birangora kwivuga nyuma ya Laurien kuko njyewe kwivuga mu Kinyarwanda bivanga no mu Gifaransa ariko Laurien hari mu byo yavuze hari aho duhuriye nuko nanjye
y'amaraso y'abanyarwanda asamwe ntabwo nireba gusa akenshi nkuko nagiye mbigaragaza mu buzima bwanjye nifatanya n'abahohoterwa akaba ari bumvugira sinjye amenya kujya ku ruhande rw'abahonyora abandi niba rero bihuje n'icyo kivugo cya Lorien byanshimisha ikindi nshimye Lorien ntabwo yivuze bya Kinyarwanda bimwe bisanzwe kuko mu Kinyarwanda kivugo akenshi haba harimo no kwigamba ko wicanye uri intwari ariko intwari kubera ko wisha abantu ko wisha abanzi bawe Lorien aho ngaho nabwo turahahuje yivuga ibijya mu nzira nziza byubaka abanyarwanda byubaka n'u Rwanda bibereye bose bise njyewe nkaba rero ndi umukambwe Lorien n'ubwo ndushinze nyinshi ariko ndamuruta mu myaka angana na murumuna wanjye utankurikira wavutse muri 56 ngenda uwo muri 51 ariko rero mu by'ukuri turi abantu bo muri generasiyo imwe n'ibintu bimwe na bimwe twagiye duhuriramo byerekeranye no gusobanura amateka y'igihugu cyacu ariko ari ukugira ngo adufashe kuba ku bwiyunge by'imirimo wavuze bimwe ntabwo mbigarukaho mu kiganiro nk'iki ngiki ariko navuga ko ibyo nkora byinshi biba biri mu rwego rwo gukangurira abanyarwanda kutikunda bikabije kutikunda kudashyamirana n'abandi ngo nuko badahuje ibitekerezo nkabahamagarira kandi mbikuye ku mutima urukundo rwa bose wavuze ko dukoresha ibitekerezo bya Kizito Mihigo umuntu wese yagize Imana yo kuvugana nawe icyo kintu nicyo cyantangazaga muri we yari muto kuri njye ariko ni ukuri akavuga nk'umuntu w'imyaka 70-80 ahubwo yari afite sagesi ikomeye cyane yagombye kudufasha no muri iki kiganiro tukagana imbere tumutekereza kandi twifashishije n'ibitekerezo bye murakoze murakoze uvuze Kizito Mihigo gituma bigira amahire kubera ko hano turi kumwe na Mademoiselle Delphine wituze nawe nagira ngo atwibwire simva ngo yivuge muyakizira umugore nta mugore yivuga mu Rwanda hari ariko nako nawe natwibwire hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu ubwo ndabibwira mu Gifaransa nitwa Delphine wituze umunyarwanda kazi nkaba ingaragu nkaba ndi umumambure wa fondation Kizito Mihigo Kurate akaba inangiye ubu ngubu yiyoboye nyuma yaho atabarutse ndi kugerageza gukorana na bagenzi banjye kugira ngo tubungabunge uwo murage fondation ihame muri wa murongo yadusigiye fondation rero inshingano zacu ni ukongera kubaka imibanire y'abanyarwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi bwicanyi bwakorewe abandi kugira ngo abanyarwanda bongere babane bigisha indangagaciro za Gikristo z'ubumuntu z'amahoro kugira ngo twongere kubana neza muri make niyo fondasiyo n'izo nshingano ariko none tukabikora twifashije cyane ubuhanzi n'ibiganiro gerageje kwivuga murakoze mwese nagira ngo rero nyine rwose ubaye nk'umuhererezi bita nk'urwose nk'umuhererezi agakoni kubyerekeranye umuntu iyo turebye ibyabaye mu Rwanda twebwe batatu muri twebwe twari tuzi ubwenge twari bakuru nanjye ngiye numva neza imyaka igera 20 ningahe nari nkuze rwose nzi ubwenge kandi nshishoza kandi nagize amahirwe yo kujya muri universite kugenda yigira muri universite n'ikinama ibyabaye twari bunye abantu bita abandi inyenzi inyenzi bidasobanuye ibyo bari barivuze mbere babona ngo biyise ingangura ahubwo ziyemeje gutsinda ahubwo bavuga ibyo mu gifaransa ariko ni ukuvuga ko hari abantu bumvaga mu mitwe yabo abandi atari abantu ari udusimba umuntu agomba kurangiza ndagira ngo mpere kuri Professeur Lorien Nizimana icyo kintu cyatumye abanyarwanda bakora ariya mahano ariko ugihereye ku kwambura undi ubumuntu cyangwa se ubuntu
kwenda ubisobanurira mukanya Delphine avuze ubu muntu ese icyo kintu cyukumba ko undi na wari umuntu cyangwa nawe ubwaye umwe kuri umuntu byagenze gihagaze gite wakibonye gute muri kiriya gihe wana wari uzi ubwenge ngo bivuze mukanya wakibonye gute bimeze gute gana muri Bizimana ye urakoze Pierre Celestin burya amateka asa nahereza abantu ikirori ngo birebemo barebe ubuntu bwabo uko bungana mvuze ubuntu ndaza kugaruka nsobanura impamvu mvuze ubuntu reka mbanze mvuge ko mu gihe cya Jenoside uwari kujanisha ubuntu bw'abanyarwanda muri icyo gihe iyo mvuze kujanisha wumve kwa kundi bavuga ngo muri mitsige harimo alukoro gatanu ku ijana ufasha abanyarwanda mu gihe cya Jenoside ukareba ubuntu bari basigaranye wari gusanga ari munsi ya zeru ku ijana nacyo cyatumye yewe nk'umuntu wabibayemo nkabyambuka bingoye ariko nkabyambuka ntahasize ubuntu bwanjye naje gusanga icyo umunyarwanda wese akwiye gukora ari ugufasha abanyarwanda kugarura ubuntu mu mitima yabo kuko ubuntu bwabo bwigeze gukendera uti kuki uvuga ubuntu rero ntuvuga ubumuntu burya ubumuntu waba mwiza cyangwa mubi uri umuntu uba ufite ubumuntu nicyo gituma n'umwicanyi ruharwa bamucira urubanza nk'umuntu ni ukuvuga ngo nabo afite uburenganzira bw'abantu ariko ababuze ikintu gikomeye cyane ababuze ubuntu afite ubumuntu ubumuntu twese turabufite waba mwiza cyangwa mubi waba muzima cyangwa umwicanyi ufite ubumuntu kubera ko nibwo bugutandukanya n'ibindi biremwa byose ariko ushobora kubura noneho ikigira umuntu umuntu navuga ngo ikigira umuntu umuntu ni ubuntu bwe mu kinyarwanda rero turavuga ngo ubuntu ni ukuryoha iyo mvuze ngo nyuze hariya hirya nsanga amarwa bari bafite yashize bamba umutero nsangura cyafite ubuntu bavuze ngo uwo mutero uracyafite ubuntu ariko iyo mvuze ngo Delphine agira ubuntu nk'ubwo Gahore bavuze ngo aratanga cyane ubuntu ni ukuryoha ubuntu ni ugutanga icyo kintu rero cyarabuze ahubwo abantu barabishye hanyuma navuga ngo aho gutanga ubuzima batanga urupfu ngiki cyo nita rero kubura ubuntu kw'abanyarwanda mu gihe cya Jenoside ariko ubwo biba byarateguwe byarabanjirijwe bikaba bitanakurikizwa uvuga ngo ntabwo ari ibintu byitura hasi biturutse ku ijuru ni ibintu bikura mu mateka yacu ukagenda ukabona ukuntu abantu bagenda bata ubuntu bagenda bata ubuntu bagenda batakuryoha bakagenda babiha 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 kugeza igihe bwabo bihe bwabo buseruka bukagera muri sosiyete bukamara abantu kugira icyo nita kuryoha ni iki kuryoha ni ukuba muzima ukaba muzima mu mubiri ukaba muzima mu mutima ukaba muzima mu bwenge ukaba muzima kuri roho hanyuma gutanga ni iki iyo uri muzima gutyo ubigira akamaro ukabingira akamaro mu mutungo w'igihugu ukazahura ubukungu bw'igihugu umutima wawe muzima ukabingira akamaro mu buyobozi bw'igihugu ukemeza ubuyobozi mu gihugu ubwenge bwawe buzima bukeza umuco w'igihugu naho roho yawe nzima ikanoza imibanire y'abatuye ibyo rero ndavuga ngo iyo urimo wubaka ubuntu mu banyarwanda ukora ku buryo buri munyarwanda wese agenda aryora kandi agatanga uburimo wubumba amatafari mazima yubaka igihugu kizima ibyo ngibyo bitakunaniye ushobora kubaka imihanda ukubaka amazu ariko niba utarubatse amatafari mazima bazongera mu gihe byumvikanye rwose nizere ko Delphine nawe yumvise aho uwo muntu yaravuze n'ubuntu aho bitandukaniye hari ikintu gikomeye cyane uvuze uti bigenda bizamuka ntabwo bize ngo byitura aho ngaho mwako kanya ndagira ngo muri kano kanya wenda udufashe gatoya mu magambo rwose avunaguye iyo urebye ubwo buntu bwagiye bugabana gute mu banyarwanda kugera aho bigera aho umuntu wahanye n'undi nka umuturanyi we abantu babyanye muri batisimu abantu wenda mu gihe ntabwo bari bakinywana ariko abantu usanga bose bari baturanye basangira akazi n'agahiye bigeraho umwe agatonda akazi ngo afata umuntu arajya gutema wa muntu
what to be a magamabuna would one hour with Yajinzamu, Nanakuya Yumanu, who guide Yuman come one with the Yum, who very put him in Munsia Zemu for the Mukai. A hunger or ushobora kureba mu mateka yacu ukareba uburyo abanyarwanda babayeho bafite icyo ndita batwebwe banyuranye yumvise ngo batwebwe banyuranye nshobora kuvuga ngo hari batwebwe babahutu hari batwebwe babasutsi hari batwebwe babatwa igituma mvuga ngo batwebwe nkanga kubyita mboko nuko atari cyo kuri je ntabwo ari amoko so sonde mu nk'imiryango niko nabi noneho rero urabona babanje kunyurana hanyuma muri uko kunyurana bagira imirimo itandukanye noneho ariko haza kuza ubwo ndibukanka cyane haza kuza amateka ayo mateka haza kuza abakoloni abakoloni bakora ku buryo babandi batwebwe ifamwe nu nabahinduka noneho amoko akandikwa no mu bitabo noneho kandi ya moko bakayasumba bayasumbanyije rero biza kugera igihe gikomeye cyane ubwo ndavuga 59 bamwe baravuga bati mwaradutsikamye bihagije noneho nimubikanafe bigaranzu ndavuga muri make barabigaranzura ariko babigaranzuye bagirwa kubahagurutsa ngo beye nabo kubakorera ibyo babakoreye ibyo bavuga ko babakoreye beye kubakorera bahubwo babakorera ibyo babakoreye urumva icyo gihe nta cy'ubuhinduye nta cy'ubuhinduye ubyukuri nibyo rero nita ngo tujure plus de la même chose aho hari muri 59 abahutu bigaranzura batutsi sivyo hanyuma ubwo abahutu nabo kugira ngo wumve ko mu byukuri nabo icyo bapfaga icyo bari bahuriyeho kitabafashije kubana neza nuko nabo kubera ubutegetsi baje kurwana mu 1983 bakicana havuka norusi hanyuma ariko iyo noru nayo ifasha ubutegetsi kandi bihuta mu 80 nayo irabupfa havukamo bakanyarengwe nabahaje imana abo nabo babapfunyike icyo bari mwa bapfakira umuti gituma ubuntu bwabo busandara uraza kukibona neza nubona ko ku rucunshu abatutsi bicanye bapfunyike kabare yarakivuze bapfaga ingoma iyo ngoma rero nigituma ubuntu bw'abantu bushwanya cyane cyane yabo bantu bataraba abantu buze ibyo nabyo turaza kugarukaho n'ibyo rwose twazibona 59 abahutu n'abatutsi bapfingoma 73 abakiga n'abanyenduga bapfingoma 80 abakiga n'abakiga bapfingoma 90 bose bazamo 94 yaserura iserura ya mabi yose bagiye bapakira mu mateka nabo muri 94 yarasibiye bitanga jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi bwicanyi bwayikikije ndavuga ngo bwayibanjirije burayikikiza buranayiherekeza ibyo byose birahari ariko nyine ubwo bwicanyi navuze ngo burayikikije burayibanjiriza bukayikikiza bukayiherekeza ishaka kuvuga ko ari cyo kirekire cyane gusumba ibindi byose iyo jenoside yakorewe abatutsi urumva rero ni iki gituma abantu babura ubuntu nicyo mu gifaransa bita ego ego ni ukuvuga mu kinyarwanda twayishakiye izina tuyita jyewe babona jyewe babona niyo twita ego ni ukuvuga ngo ego igira imbaraga ebyiri irafata ikanakubita ifata iki ibyo yibwira ko bishobora kuyubaka ikubita iki ibyo yibwira ko bishobora kuyisenya iyo ego rero yitabaye kontrole ni ukuvuga ngo iyo idashyizwe ku murongo nicyo noneho twita ibona urumva la conscience iyo la conscience humaine idafashe ego y'umuntu ngiho umurongo yego imara abantu kugira ngo conscience iho umurongo nuko yibwira ngo wowe na mugenzi wawe muri umwe kandi murarize niba ugiye gufata ukabona naragiye gufata mwicare hasi kugira ngo mweye kubitsa kuko mubereyeho kubisangira aho ngaho umuntu atarahagera arakurura yishyira agashyira we n'abakwebe uwe n'abakwebe iyo mvuze abakwe bawe wumve ubwoko bwawe wumva akarere kawe wumva uruhu wambaye uri umuzungu cyangwa umwirabura urumva iyo gikuru ujyanye iwanyu ubutarakora mu buntu uba ufite ubumuntu ariko ubutarakora mu buntu
ikigugu umuntu wakuze mu buntu no kusanga aryoha kandi agatanga naho yuri mufata ukuru rujyani wanyu ushira wowe n'abakwe bawe icyo gihe ubaraba ntugire rero gushakira ikindi handi iyo ngoma iyo power badushaka ituma dushaka kuyikubira ituma tumara muri makenda urakoze gusa usobanuye kubyo nge ndumva ndagira ngo no ngira icyo mbaza amasideri ndagije imana cyamari byane hari ibyo rotovyo yaravuze ati iyo byose iyo utaramenya ko undi arishya nundi usanga nyine birangira nyine umwe ashaka kugira ngo yigize yundi noneho abare wikubiranye byose bwana amasideri ngenzi ko muri mu miryango itandukanye haranira nyine ngo bikiremwa muntu hari ikintu mukunze kuvuga ese mwebwe iyo murebye mu miryango yanyu ko mubona ibintu ese mubona abanyarwanda bangana imbere y'aya mahano arimo kutubaho mu kanya profesori yavuze ati hari ubwicanyi baherekejwe buzengurutse byo kuvuga ko ari abatutsi bwayibanjirije bwabayemo kuba n'ubundi bwaherekejwe inyuma ese mubona muri kano kanya nyine turimo turibuka byo kuvuga ko ari abatutsi ariko se mubona abanyarwanda bose muri kano kanya bibona cyangwa se bumva bose baboneka nk'uko kwibuka nk'uko kuzirikana ubwo bwicanyi bwabaye mu Rwanda rwacu mwebwe mu miryango yanyu inyuranye murimo mubona ikibazo cyo kuba bareshya imbere y'ako kababaro y'ubwo rupfu y'ubwo bwicanyi mubona bihagaze gute bwana Zibiri Jean Marie Vianney urakoze cyane ndagira ngo nujye mu buryo Laurien, professeur Laurien, a posé. Bakera sintabazamuka ngo ahere igihe cya Yezu cyangwa mbere ya Yezu nuko twari tutaramenya kubara cyangwa twari dufite uburyo bwacu nk'abanyarwanda bwo kubara amateka amatariki n'ibindi u Rwanda rwabaye societe inégalitaire no kuvuga ko mu Rwanda mu by'ukuri ureshye hagati y'abantu niba u Rwanda rwarabaga icyo gihe ntabwo ari buhari nta bureshye bwari buhari biri mu miterere y'inzego zayoboye u Rwanda kugeza uyu munsi noneho bikaba bya bindi Professeur Laurien avuze ati ni njye n'abakwe banjye wowe n'abakwe bawe nimujye ku ruhande nuko byakunze kujya bigenda nubwo wenda hari bamwe bari bafite ubwo buntu nta n'uwabatera amabuye amateka ya kera ni yari amateka ya kera ariko ingoma zagiye ziyobora u Rwanda zakoresheje icyo kintu cyo kuvuga ngo njye n'abakwe banjye haba ingoma y'ubwami haba ingoma yasimbuye y'ubwami n'ubu ikaba igihari bose niko bagiye bakora bamwe bakishyira hejuru y'abandi bakumva ko abandi nta gaciro bafite ibyo ni byo bituma iyo byakomeye bamwe bagenda bakishyira ku ruhande bakagambana bati kugira ngo tugumane uburyo bwacu bwo kuba imbere y'abandi kugira ngo dukomeze kuba imbere bariya bagume inyuma nibiba ngombwa ni ukubarangiza tugasigara twenyine ibyo ni byo byabaye muri ziriya periode zose Laurien yavuze za Rucunshu nizo byo byabaye bavanaho umusinga abazungu bakamwirukana bakamuhungishiriza i Kamembe babona abaturage batangiye kumuyoboka bati jya mu mahanga utuve imbere biragaruka muri za 57 bamwe bati turifuza ko twareshya bavandimwe abandi bati oya nimemuretse nimemuretse tubanze twibukana umuzungu tuzaba tureshya nyuma n'abandi bati muratubeshya murakoresha amayeri abazungu nibamara kugenda muzongera ahubwo ubusumbane intambara ziravuka
n'ibindi byose Lorien yavuze byo muri 60 nakangahe ariko wenda hari cyo yibagiwe nuko hagataho hari bamwe bavugaga batari ko mungiye ku ati mwazanye nk'ibya mbere mutangiye kuzana namwe gutandukanya abantu ntatwe ni mutureke tu nubwo atari twakoze iyo revolution ntatwe ni muduha umwanya tuba abantu nkamwe akabwira ati oya aho kugira ngo cicarane tuba abantu nkamwe ahubwo turabona mugomba kuba muri hamwe n'abari yabaduteye ni mupfe ibyo byarabaye abantu barishwe burya abanyarwanda dufite akaboko koroshye ko kwica na nyuma yaho rero nuko byagenze icyo nshyira hagati nuko igihugu cyangwa sosiyete iyo ari yo yose ituwemo n'abantu batareshya cyangwa bitandukanye bamwe bakishyira hejuru buri muntu agashaka kwishyira hejuru nuko bigera bikarangira igihe cyose u Rwanda ruzaba rugendera ku mategeko ashyira bamwe ku ruhande akabaheza abandi ikabashyira ku ntebe ikabimakaza ibyo bintu bizasubira ntabwo ndi profeti ariko bizabaye wenda twe ntituzaba tukiriho ariko niyatagira igihinduka bizongera kuba kuko Imana nivuga iti bariya barakomeye cyane barirengagiza amategeko y'Imana nta buntu bagifite reka mbagerageze na bariya nabo mbazamure gato naho bisenyukira abantu bakamarana kuko bamwe baba bashaka kugumana kingereze zabo bashaka gukinagaza abandi abandi nabo bavuga bati reka nyaboneka tubane mu gihugu kimwe hakaba rero n'inzangano zagiye zivuka ugasanga hapfiyemo n'abantu batagize naho bahuriye n'ubwo butegetsi cyangwa n'abo bateye igihugu ndabihamya kuko mu miryango yacu twagiye tubikirwa abantu b'abaturage cyangwa abaturage kazi bamwe batari bazi ko no mu Rwanda hari intambara nk'uko yavugwaga kubera ko bari batuye kure ya Kigali batuye kure ya Byumba batazi impamvu mu Rwanda hatari amahoro bajya kubona bakabona ijuru rigaguye hejuru bakicwa bazira bari muri wa muryango ibyo Lorie yanga kwishamuka ariko mu by'ukuri tugomba kubyemera nabyo abanyarwanda hari aho byageze umwe akavuga ati ndi muri ubu bwoko ndi muri ubu bwoko iryo jambo ntitugomba kurimaraniraho ariko ni ijambo ridafite explication nyinshi ntabwo rifite uburyo bwo kurivuga ni umuryango cyangwa ni ubwoko umuryango ushobora kuba ari umuryango w'abantu ubwoko bushobora kuba ari ubw'abantu bw'ibisimba bw'ibiti bw'ibyatsi iryo jambo naryo tugomba kuzariganiraho ariko rero ubajije umunyarwanda agashaka kukubwiza ukuri utari umuntu w'indyarya cyane arakubwira ati ubwoko bwanjye ni ubu buriya ubwoko bwe ni buriya bamwe bakabura n'ubwo bavuga ariko rero icyo kibazo tugomba kuzakiga kugeza igihe u Rwanda ruzaba ruyoborwa n'amategeko n'ingoma ireshyeshya abanyarwanda ni umwe mu miti ariko nanone bisaba ko na buri muntu yikosora agakora ibyo kwibohora no kwibohoza ibitekerezo bibi akagira ubuntu burenze ubwo yari asanganywe akigira ku bandi kugira ubuntu atari asanganywe n'abavuze ibyo ibindi bikaze murakoze wenda turaza kureba uko ibintu byifashe muri kano kanya ubu turimo tuvugana twagira ngo tubanze dusasire turebe ibyo bintu byaturutse he byo kuba abantu barabuze ubuntu nagira ngo mbere yo kwira kuri kwa Lorie Ntezimana kugira ngo mbaze Delphine wituze arikane ko navuze ko hano kuri ya Dirume twahisemo ko kino cy'umweru tuyoborwa kazi tumurikirwa n'ibitekerezo bya Kizito Mihigo ese mwebwe muri KMP muri Kizito Mihigo pour la paix Kizito Mihigo for peace kugira amahire ha mu Cyongereza ha mu Gifaransa byose bigomba muri kaba KMP ese mwebwe ikintu mwabonaga mute cyangwa se mubona mute
iyo mibanire y'abanyarwanda uko kuntu abanyarwanda barimo kumarana abanyarwanda barimo kwicana mwe mubibona mute mubona ndetse mushaka kunatubwire mubona byarangira bite mubona byahagarara bite ntaho na Imana yarangira bigatwa ya kwambi ko ndira twongera umuntu bwacu mwebwe muri KMP mubona muri cyangwa cy'ubwite bw'abanyarwanda n'ubujyo cyane mu rwa mubona bigenda byagenda bite madame mademoiselle Gentine yituze murakoze cyane kugira nsuze iki kibazo cyawe n'ubundi ntabwo najya kure imibonere ya Kizito ko yabibonaga nuko ibibazo byakemuka kubera ko ubundi KMP ni nabivuze ni fondasiyo ya Kizito umurongo tugenderaho n'ibitekerezo bya Kizito muri make n'ibitekerezo bya Kizito bituyoboye ko nabivuga so ubwo rero ntabwo nari buryo kubisobanura nkurikije amateka amateka menshi ntabwo ndi nararibonye mu mateka ngo mvuge ngo byatangiye gutya ariko icyo mbona ibyo nabonye niboneye n'amaso yanjye nkurikije none donc nkuko ngenda nibyo numva ababivuga mu amateka ngo ni ikintu cyabuze mu bantu ubwo ndagaruka kuri ibyo yavuze ku buntu n'ubumuntu ntabwo ndambikira kuko burya ntabwo ndi kureye kuvuga ubumuntu cyangwa kuvuga ubuntu akenshi uzi ubuntu arabumva impuhwe ineza bakuravuga ngo umuntu uramunagira ubuntu bukabije agira ineza agira impuhwe arabavuga ngo kanaka agira ubuntu butiza urugi ibintu byo kubwira byabayeho rayoma ntabwo ari zitwari umusaza wanjye papa umbyara bakigera aho bari batuye bimutse bavuye muri komine bari barimo Kayibanda amaze kuha amasambu ahantu n'indi zitwari yari afite umuturanyi we noneho bubaka amazu nyine mu mazu umusambu yabo mashya noneho papa we akaba yafite yavanye urugi kwa se urugi bakigisha urugi noneho araza abikira arudepoza atazi inzu ye noneho umuturanyi we aruti haruguru iwacu mugitibi nari ntaravuka nibyo bambwiye ntaravuka noneho we inzu yayo ayibuza mbere y'iya papa papa arabwira ati noneho we dore inzu yayibuze mbere yanjye reka mbe ngutije urugi noneho igitabo n'urwawe umugutije urugi noneho urukinze nanjye nanjye niyuzura uzarumpirurira nanjye marabonye urwawe urwo rugi twaranyuraga buri gihe ngiye kujya muri primaire avuga ati ruriya rugi narutije nanjye kuvuga izina rye narumutije naruharumpirurira ubuntu butiza urugi mujye mwimeriya uko aduseka papa rwose uti papa wigeze ubona umuntu ugira ubuntu butiza urugi koko iyo uvuze ubuntu bwinshi bukabije utari umusaza wanjye rwose wageze n'abatiza urugi pour de vrai ikomeza nari mbikemiza mbabarire ikomeza irakoze cyane ubwo rero navuga rero ntabwo iyo twumvishe ubuntu cyangwa ubumuntu harimo izo mpuhwe harimo kugira neza ibintu byavuze mu banyarwanda ariko nkurikije twebwe ubyo tubyigisha ubyo tubyumva n'ubyo tubisobanura ubumuntu egari kubura ubumuntu kuko byose ni ukubura urukundo turagarukaho iyo tugiye kwigisha ubusobanuro niho tugaruka tugafokasinga cyane ko habuze urukundo uburya uyu muntu atinyuka kuba yafata umupanga agatema mugenzi we ntabwo abamukunda ntabwo ufite urukundo ni naho agaruka urabona KMP buriya ifite isoko mu kwemera ibyo twigisha tuka mu ivanjiri ni ukuvuga ngo iyo ufite ubumuntu muri wowe ndabihuza ubuntu n'ubumuntu ndabihuza iyo ufite ubumuntu muri wowe uba ufite kuko umuntu ni ishusho y'imana umuntu yaremwe mu ishusho y'imana imana ni urukundo ni ukuvuga ngo iyo ufite umuntu muri wowe koko ufite urwo rukundo rero nirwo iyo urufite ufite imbaraga zitatuma ushobora gufata umugenzi wawe ukaba wamwica habuze urukundo icyo nicyo nashimangira cyane kuko ni ukuvuga ngo kugira habeho n'ibyo bintu tubigereho twongere tubane twongere twiyunge dukeneye kongera gukundana ubwo rero ni uko nabivuga ikindi rero mbona cyanabayeho wese kubura ubumuntu no kubura urukundo icyo nabivugaho ubwo ni uko n'abantu muri rusange abanyarwanda kuko yabivuzeho Jean Marie yavuze ko
hagiye haba cyikoro yabigizeho hagiye haba gutegetsa bubi ubuyobozi bubi bwagiye gusumbanya abantu nibyo koko bigatuma koko bigatuma habaho iyo inkishari na bisari se inzangano umva ntujuru no kuvanga bwa buyobozi bubi n'umwe nabo gutura hare runini mu byabaye ku banyarwanda ariko nanone biramutse ubwo buyobozi bw'ubuzubwo buntu ariko ababandi tuyoborwa tukagira ubwo bumuntu tukagira ubwo buntu tukagira rwa rukundo ntekeza ko bitari gushoboka niyo mpamvu twe tugaruka tukavuga tuti mbere y'uko abayobozi bacu baza kuduha umurongo baza kuduha ibyo tugenderaho nitwisuzume twebwe ubwacu kuko iyo dufite duhagaze neza twebwe ntago bakatujyanye mu byo bashaka bibatwiyemo bo batwiyemo inyungu rero nuko nabisobanura donc icyo navuga mu wenda kugira ngo sosiyete ibazo twige gukundana burya nimba umuntu avuga ngo akunda imana nimba tuzi imana koko abanyarwanda ni ukuvuga ngo tuzi urukundo kandi tuzi ukunda mugenzi wawe nimba ukunda imana ukunda mugenzi wawe nitwimakaza urukundo ntabwo dushobora kongera kugirana nabi ni ibintu bitoroshye ariko ni ibintu tugomba kumva ko ari ngombwa hari n'akandi mbere y'uko njya kwa ngoroka kwa Ruyenda kandi ko nshaka kubaza twumvise kenshi Kizito Mihigo akiriho avuga amagambo atatu gusaba imbabazi kuzihana no kubana mu mahoro amagambo atatu rwose imbabazi mu mpande ebyiri uzisaba n'uzitanga noneho abantu bashobora kunyura n'abakanyura mu kwiyunga bikagenda ku mahoro y'ukuri ese mwebwe muri KMP izo ngamba ibitekerezo bye byo gusaba imbabazi kuzihana no kwiyunga mubibona mute muri make amazi y'ubuntu bize gusaba imbabazi kubwo ku arusemba no kuzitanga ari kubana mu mahoro nibyo dushaka n'ubundi kugeraho ariko umva kugira tuzagire no kuri mahoro nuko abantu ubwo bwiyunge nibwo buzatugeza kuri ya mahoro arambye twemera nkuko nabivuze rero cya mbere kugira ngo tugire kuri bwa bwiyunge nuko hagomba kuba imbabazi burya kugira ngo ufite imbabazi ni ukuvuga ngo ufite indangagaciro y'ubukristu n'urukundo rwa rukundo ntiturwimakaza iyo urwimitse muri wowe rugushoboza no gusaba imbabazi rugushoboza no gutanga imbabazi ubwizo mbabazi rero uko tuzigisha tubona zinakenewe ari ngombwa cyane ari abahemukiwe ari uwababaye afite inshingano zo gutera intambwe yo korohereza umugenzi wamugiye nabi kugira ngo abone atinyuke ni make ni ukuba muri mudi yo kudatakanga umuntu kugira umuhe inzira yo kuza kugusaba imbabazi noneho na wandi wahemutse nawe agomba kumva yuko kugira ngo ibibazo byabayeho ntarindire ko atinye nubwo byaba bigoye gutinyuka umuntu wahemukiye ngo ugende umusaba imbabazi afate iyo ntambwe ariko tukongeraho ko twese tubigira ibyacu kuko umwe agenda arebera ku wundi ndategereza uriya habaho gukererwa n'undi ugasanga turi muri bya bindi ibibazo byakongera bikagaruka kongera akasigiri kongera tugatemana ni inshingano tugomba kugira imbabazi buri wese kuri kote zombi aba ari uwahemutse n'uwahemutse bagomba gushyira imbabazi imbere reka noneho umuhaye umwanya wo kugaruka kwa Cher Professeur Laurien Ngezimana hano mu ntoki mfite agatabo rwose mbonetse gusoma rwose vuba ngaha kitwa Le défi de la réconciliation au Rwanda, le cas de Kizito Mihigo. Nagatabo kanditswe na groupe yitwa groupe dialogue inter-rwandais de BFAX. Nagira ngo mbere kugira ngo mbanze nkubaze kwazo mfite kugerekanye na réconciliation ndanje ubwiyunge mu maso ya Kizito mu mibonere ya Kizito nagira ngo banze tubwire amagambo avunaguye ese BFAX ni iki ese dialogue inter-rwandais imeze gute Professeur Laurien Ngezimana. BEPAX est une association yababiligi kera yitwaga Pax Christi Walloni Bruxelles. Ubwo muri 1998 iyo Pax Christi Walloni Bruxelles jewe na Padre Modeste Mungwararewa twakoranaga muri service d'animation théologique ya diocèse catholique de Butare baduhaye prix de la paix internationale. Pas une rubrique Pax Christi.
international. Nuko rero ngeze hano mu Bubiligi nagiye kubasura nsanga bafite un groupe ubu nyine baretse kwitwa Pax Christi bitwa Pax nibyo zina bayizemo bakaba rero ni abantu barwanya ikintu cyitwa racisme kurwanya ibintu barwanya nyara violence bakarwanya ubusumbane mu bantu nonda gusanga bafite un groupe yitwa Dialogue Inter Rwanda bishaka kuvuga iki bishaka kuvuga ko harimo groupe y'abanyarwanda nta nubwo yatangira abanyarwanda gusari harimo n'abanyekongo ariko abanyarwanda aribo biganjemo bashaka kuganira kuko kimwe mu byo dutaxi kora no gukumira amakimbirane azanwa n'abantu bimikiye mu bubiri abenshi baza bahunga noneho wenda nkaza mpunga noneho nwanyirukankanaga nawe akaza kugiranga mpunga tugahurira hano twadushobora gukomeza tukirwa urumva kugira ngo bari rero iyo violence ishobora kuba importe yakomeza mu bubiri nicyo gituma iyo uwo muryango uriho akaba rero hari iyo groupe dialogue et éloigné ihura ikaganira ku bibazo bishobora guteranya abanyarwanda igatuma abanyarwanda batumvikana hano mu Bubiligi ariko urumva nyine ko iyo groupe inakurikirana ibibera i Rwanda nyine ikabirebera hafi noneho igasa n'ibiganiraho iyo groupe ntabwo ari abantu bafite ibyo bita pensée unique aranyuranye bangambwa abahutu n'abatutsi usangambwa afite imibonere iyi undi afite iriya mibonere ariko icyo bahuriraho n'icyo bita non pas la réconciliation mais la conciliation iri cyane cyane concilier les points de vue noneho rero nk'ubwo twigeze gutekereza kuri ndi umunyarwanda par exemple twandika n'aka brochure nk'ako gakwa kuri ndi umunyarwanda tuvuga tuti c'est peut-être une opportunité pour les Rwandais wenda ni ntuze ni nagahenje abanyarwanda babonye ko kugira ko kubwirana ukuri hanyuma tuza kuganira ko tuza no kwandika kuri réconciliation uko abanyarwanda bumva ibintu hanyuma muri uko kwandika kuko abanyarwanda uburyo abanyarwanda bumva ibintu kaje no gushyiramo abajene dushyiramo na kizitomiye gafite umwanya munini muri iyo brochure yitwa réconciliation. Noneho ejo bundi rero apfuye urwo yapfuye urabizi ko atazize ubw'ikirago urwo rupfu narwo tugomba guteranyije abanyarwanda noneho nka groupe de dialogue inter Rwanda turabona tuti voilà un défi de la réconciliation kubona uriya mwana twavugaga ko yitanze wese kugira ngo yitangira ubwiyunge n'ubumwe bw'abanyarwanda akaba amaze gupfa none abantu bakaba batangiye gufatana mu bihogo bapfuye ubuzima bwe bapfuye n'ubutumwa bwe tutiriya cetendefi nzi uko wayita mu kinyarwanda mbese ni nyiramukabikabi niki imbogamizi ari imbogamizi neza sahubwo ni imbogamizi mujye mu cyongereza mu Rwanda bakunda gukoresha challenge challenge yo guhangana kw'abantu itatumye nawe twongera turamufata tumwandika aka gatabo ka le défi de la réconciliation dushaka ariko gutsindagira ubutumwa bwe bwo kwiyunga nitwe twandikiye aka gatabo undi niba turashaka kukubwira rero aba niba hari ibintu nashatse nyine kutubwira nyamagambo avuna gukandura abikoze bose kutubwira n'umuryango BEPAX na dialogue inter Rwanda birumvikanye ajya none tugiye kuno no kunyine ku ngingo none ikintu kitwe la réconciliation no défi twa buri kinyarwanda cyuzuye no défi de la réconciliation ngo tu no kadu kizitomirwa nabonye hari ikintu mwakoze mbere n'ubuze mukanya ikintu kitwa ndi umunyarwanda wenda ni bitubona bitushobye tureganiraho amagambo avuna ngo ariko uvuga ko mu Rwanda hagiye haba ibintu nakwita occasion ni ukuvuga
rwose umwanya wo kuba bari gushobora kuba bashobora kubana neza kintu kitwa ndu munyarwanda n'agikintu mu gikorwa mu kivugaho ndabizi ariko uburyo isobanurwa no kumunya yumva n'uburyo akoreshejwe mu tafsir opere n'ikindi twaganira ikintu kitwa inkiko za gacaca gacaca tudikuru umuntu wa munyarwanda zari nkiko mu byukuri zitanga ukuri ngo bituma birangira mbega ibyabaye byose bigiye hanze ukuri kugaragara kuko bwa ukuri nyakuri ukuri kuri kugaragara kugira ngo biganishe mu kwiyunga twapfuka rwose n'izindi ngero nyinshi cyane noneho hakurikiyeho nakizito nawe rero uharaniraga kwiyunga nawe nkuko birangiye asa nk'atabigeze ese izo zarandevu manke umugani wa masabo umunyarwanda gacaca none nakizito nawe wivuye mu kanya ko kizito meme n'urupfu rwe nakamaze gupfa na bugabyo birimo gukurura andi makimbirane ahangaho bamwe bashaka kurabishyira ngo tubavuga mu kanya barakurabishyira ese ikintu kitwa na reconciliation mu Rwanda ubyunge mu Rwanda mubona muri dialogue te Rwanda ariko tugana mubona yanyura mu yihinzira ikintu cya mbere noneho unabihuze na Kizito ukabivuga nyine kubera ko twavuze ko kuri yagira muri mwe cy'umweru turimo kumurikirwa na Kizito nyine mu kugaragaza ku nzira y'ubwinyi ubwiyunge murabona mute muri dialogue te Rwanda ariko cyane cyane mubirebeye mu madarubindi ya Kizito byo muremo na mute banaroriye mu Rwanda kandika rero ku bwiyunge muri dialogue te Rwanda twatitse ijambo ubwiyunge suivi rudikurikiwe na gatangaro hanyuma turongera turyandika rikurikiwe na kabazo hanyuma turyandika rikurikiwe na n'utudomo twinshi bishaka kuvuga iki ubwiyunge bukurikiwe na gatangaro ni nka iyo ubuyobozi bwaba ubw'igihugu cyangwa ubuyobozi mpuzamahanga nyuma y'ishyano ryaguye mu Rwanda nka jenoside baza bakabwira abanyarwanda ngo nimwiyunge bikaza ari nk'itegeko igihe tumara hagatangara reconciliez-vous urumva noneho rero wavuga gutyo ngo nimwiyunge bamwe muri bo cyane cyane abagiriwe nabi bagahita bavuga ngo twiyunge ako nakabazo none uravuze ngo twiyunge noneho yavuze koko ariko kuko nta sono ufite cyo kuvuga ngo twiyunge none haza rero ubwiyunge bukurikiwe n'utudomo twinshi ni ukuvuga ngo nyamara ubwiyunge ntabwo ari ikintu kimwe ntabwo iryo jambo rifite inyito imwe ni ijambo rifite inyito nyinshi ni ukuvuga ngo ubwiyunge ntabwo wabusemura ukoresheje inyito imwe gusa na facilitation communication aho ndakunganira gatoya ndakutatse kugera kugusha nako narakabonye ahubwo namwongera uretse imagize agatangaro ngashyiraho n'akabazo hari umagizeho ubwinshi mu gifaransa reconciliation avec S no avec S nini voilà nacyo ndacyura gisobanurira neza kugira ngo twumve impamvu ubwiye mwabonye gutyo umeza neza ngo iyo ubajije buri muntu akakubwira uko yumva ubwiye ukabaza n'undi akubwira uko yumva ubwiye uhita wumva ko batari mwavuga rumwe sibyo nka leta iyo ibonye abagororwa basabye imbabazi niyo byaba byangira rureshwa aba hanyuma abacitse ku icumu bakazitanga kuri iyo birahagije ni ubwiyunge ariko ku muntu nka Kizito wavuga ngo ahubwo iyo ni intangiriro ntabwo bihagije ni nk'intambwe ya mbere sibyo tuvuga ngo kwiyunga bifite dogere nyinshi iyo ndetse yaho guhiga n'indi cyaho kuguhiga havuga ngo baho iwawe nanjye mboho iwanjye si ngombwa ko dukundana icy'ingenzi ni uko tudashondana sibyo iyo ni dogere y'ubwiyunge kuvuga ngo ntabwo turimo turwana kurwana twarabiretse urumva twateye intambwe ariko ntabwo dukundana sibyo ariko ubwiyunge nyakuri Kizito avuga we ni ukwa gukundana urumva ko wowe iyo uvuze ngo ntabwo tugishondana ntabwo bihagije mwatangiye ariko nimugende mugere ko noneho rero ndagira ngo nkubwire icyo mbona kibura
mu bantu bose bashishikariye gufasha abanyarwanda kwiyunga n'abanyarwanda ubwabo mbona ingorane dufite nuko tutabanza kwicara hasi ngo twumve uko ubuzima bwubatse bute ubuzima bugambiriye iki ese ndi kuri iyi si ngo ngire icyo kibazo nkibajije abantu benshi bananirwa kunsinga kamuza ati urakora iki hano kuri iyi akavuga ngo eh ngurashaka kuvuga hano ikigali se hoya ntabwo uvuga ikigali ndabwo kuri iyi si ya nyagasani uhakora iki ukabona pe ntabwo abizi ntabwo azi icyo yaje gukora imbere ibyo ngibyo rero utabizi rero ibyo kubitanye nabyo unanirwa kubyita amazina wananirwa kubyita amazina bikaguhahambura kuko waba uzawubishyira nicyo gituma ngira ngo dukore kade turu gatoya mbanze nkubwire icyo nshaka kubyumva ngo ku buzima bwubatse aho nitumara kuhumva turaza kumva icyo tugomba gukora kugira ngo ubwiyunge bushoboke Rwose umwanya ni uwawe rwose wabonye ko Kizito avuga cyane imbabazi le pardon kuko kuri we ubwiyunge budashoboka sans pardon niba wagize n'abatatse imbabazi niba wagiriwe n'abatazitanze nta kwiyunga bizakora ariko nagira ngo ubwire ko iyo umaze kumva uko ubuzima bwubatse usanga mu by'ukuri iyo ugomba gusaba cyangwa gutanga imbabazi nuko uba hari umuntu wakugiriye nabi noneho ya nabi yakugiriye ukayigumana wayigumana ikagusenya kuko ikintu kibi iyo ukigumanye nawe ubwo kiragusenya ni ukuvuga rero ko inyungu zawe ni ukugishyira hasi ariko aho ngaho kugira ngo uzabishobore ugomba kuza uko ubuzima bwubatse reka rero turebe uko ubuzima bwubatse ndihuta nizere ko abantu bari bubashe gukora icya mbere ni ubuzima buhora hose ubuzima buhora hose nibwo bita uhoraho burya ni nka abbreviation uhoraho ni ubuzima buhora hose nicyo cya mbere niyo alpha hanyuma hakaza imirase y'ubuzima buhora hose iyo mirase mu cyongereza bayita soul Soul ni single outflow of the universal life. Soul rero mu gifaransa ni âme, roho. Ni ukuvuga ngo umuntu yava akagera ni umurase wihariye. Niyo kumva ko wifitemo bwa buzima buhora hose nawe. Noneho rero iyo uje no uje kugira ngo intego yawe ni iyi. Umuhigo watumye ushiguka ni uwo. Ni uguhimbaza ubuzima. Intego no guhimbaza ubuzima no kuvuga ni ukugaragaza wa murase wawe mu mateka y'abantu kugaragaza imana mu mateka y'abantu iyo niyo ntego twese ituzindura kwiyita icyo gihe ikigaragaza kuri mugaragaza imana mu mateka y'abantu ni iki ni ukurangwa iteka n'amahoro ibyishimo n'urukundo rukunda mbere urukundo rukunda mbere ni urukundo ruhera hakuno y'ineza nagirirwa ukagira hakurya y'inabi nagiye urwo ni urukundo rukunda mbere iyo utaragera kuri urwo rukundo rukunda mbere nta muntu uri wari wagiye uba utaraba umuntu wuzu uba uri umuntu ariko udafite umuntu bwa buntu twavuze wuzu noneho rero hari umugabo witwa Donald Walsh w'Umunyamerika yaravuze ngo ndabanza mbivuge mu gifaransa ngo Lorsque ce que tu es n'est pas, quand ce que tu n'est pas, ce que tu es aussi n'est pas. Je vais vous dire que vous avez dit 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 que vous avez kugira ngo ube umugabo nuko haba hari umugore ni ukuvuga wa wundi utariwe niba nta mugore uhari ubugabo bwawe sesabibirwa uri umugabo par rapport a iyo uvuze ngo ndi hirya nuko no hino haba hahari hino hadahari hirya ntihabaho iyo uvuze ngo ndi hejuru nuko no hasi haba hahari hasi hadahari nta hejuru hahari urabyumva icyo nshaka kuvuga iyo uvuze ngo ndi umugabo hagomba ububwa kereke pana kuko nta bubwa buhari n'ubugabo ndi bukomeye
nicyo gituma iyo uvuze ngo ndakagaho ugahiga ubutwari baravuga ngo uguhiza ubutwari muratabarana kugira ngo uje kureba niba atari ukubanimbwa ku rugamba ntabushaho guhiga ubutwari wicaye muri bari urimo wibera nzi ubutwari bugaragara ku rugamba aho ubu bwa bushoboka noneho ntubimbwa ukabintwari noneho rero yumaze guhiga ukavuga ngo yewe umuhigo wanjye no guhimbaza ubuzima hahita haza ikinyuranyo icyo kinyuranyo rero mu kinyarwanda tugeruza abahizi ingeruza abahizi ni uvuga ngo wahize bizarangwa n'urukunda mbere ugiye gukubitana n'ingeruza abahizi cya kinyuranyo ukeneye kugira ngo ugaragaze ko wa muhigo koko ushobora kubugeraho hazaza ikirenze hazaza kwica ubuzima wowe wavuze ngo ngiye guhimbaza ubuzima ngiye gukuza ubuzima ngiye kurangwa n'amahoro urukundo n'ibyishimo ebye hazaza impamvu yo kubura amahoro hazaza impamvu yo kubura ibyishimo haba impamvu yo kwangana iyo ni ingenzi abagiye ubuzima bwawe rero bukabiki bukaba antropolize yo kugamburuza ingeruza abahizi ugomba kugamburuza iyo ngeruza abahizi ukayesana wa muhigo wa watumizimbuka watumye uhaguruka ni ukuvuga rero ngo iyo haje ikintu gituma ubura amahoro hakaza ikintu gituma ubira ibyishimo hakaza ikintu gituma ubura urukundo ugomba kukigamburuza nicyo cyakuzanye turabyumvikanaho ndabyumva rwose ntanganye ndabyumva hakaba rero hari inzira ebyiri hari inzira y'ubuhanga turaza no kubona ko hari inzira y'ububabare inzira y'ubuhanga kugira ngo ubashe kugamburuza ingeruza abahizi ni ukumenya kureba ukabona ugatega amatwi ukumva hanyuma ugakora ukuri nyakuri urabizi mu ivanjiri Kizito uzi ko yagarukaga ku ivanjiri cyane mu ivanjiri harimo ijambo rivuga ngo barareba ariko ntibabona batega amatwi ariko ntibumva iyo ureba ntubone watega amatwi ntibumve ntabwo uba ushobora kugamburuza ingeruza abahizi kureba ukabona ni ukugira gute rero ni ukumenya gutandukanya wa murase uturuka ku mana n'iforoma uwo murase w'ikurenge kuko twese turi wa murase ariko ntabwo duforomye kimwe umwe uzasanga afite uruhu rwera undi afite uruhu rw'umukara undi usanga ari umugabo undi usanga ari umugore undi usanga yiyita umututsi undi yiyita umuhutu undi yitwa umutwa ayo ni amaforoma abantu bambaye ariko mu imbere ni umwe iyo utazi rero gutandukanya iforoma n'umurase nako umurase n'iforoma wikurebye uba utaramenya kureba ngo ubone urareba ukitiranya abantu ugafata iforoma n'umurase ukabyitiranya iyo rero uzi kubanza kureba iforoma ukamenya ko umurase uri muri housing kugira ngo uvuge icyo ururimi rw'abanyarwanda bumve uwo murase w'ifurebye housing nka buriya delfina umurase w'ifurebye housing y'umugore uwanjye w'ifurebye housing y'umugabo ariko mu imbere wa murase ni umwe nicyo ngira ngo twumvikane ugatega amatwi ukumva rero ugatega amatwi ukumva no kugira ngo ni ukumva ko urupfu n'ibiruganaho ntizabaringe baringa sinzi niba wumva icyo ari cyo baringa nicyo bita mu gifaransa illusion kuko urupfu n'ibiruganaho bifata iforoma ntabwo bigera ku murase ni ukuvuga ngo muri wowe harimo udapfa harimo bwa bumana bwawe ntabwo upfa wowe umurase uhoraho kuko uturuka ku uhoraho ariko iforoma yo iri mu gihe ni ukuvuga mu mateka hari imbitagihe n'inzagihe nubwo ngo iforoma igiye ihinduka ubwo se ubona ko navukanye igihe ntabwo navukanye igihe iforoma yanjye yaje kugira ngo imere imwe ejo bundi na yari bizaba byarangiye bizahinduka burundu iforoma rero igenda ihinduka iri mu gihe naho umurase uri mu ndagiye ni ukuvuga ngo umurase uhoraho sibyo gukora ukuri nyakuri ni ukugira gute rero ni ukurenga ukuri nyuma hari ukuri nyuma tuvukiraho dutangiraho umukino w'ubuzima uko kuri nyuma ni ukwiyitiranya n'iforoma
ukajyanwa bunyago n'imbaraga zaye ebyiri za mbaraga nababwiye gufata no gukora bityo ukinjira inzira y'ububabare aho ubura amahoro ukabura ibyishimo ukabura n'urukunda mbere kuko wagiye mu gufata no gukora icyo gihe uba wiyitiranyije n'iforoma wambaye nkiyitiranya n'izuru ryanjye nkavuga ngo ndumuhutu unda kiyitiranya n'izuru ryakavuga ngo ndumuhutu urabyumva unda kiyitiranya n'uruhu rwakavuga ngo ndumuzungu umuzi n'umwirabura icyo gihe uri mukuri nyoma ukuri nyoma ni ukuvuga ngo uri muri yitiranya n'iforoma wibagiwe umurasi kwibuka uri we rero nyirizina ugashishikazwa no kunoza ya foroma wambaye mbibonerane umurasi uyituye umuri kirisi nicyo twita gukora ukuri nyakuri ukanoza ya iso foroma ari umuntu ayinoza gute ugomba kurenga imbariro zo hasi ku rwego rwa conscience conscience igira imbariro nyinshi urubariro rwa mbere tuvukiraho twita rukurikiriza rukurikiriza ni ukuvuga ngo ugera kuri iyi si utazi yumva n'iyuda abo hasanze bakaba ari bo bakubwira uko bigenda sasa bagatangira kugutekeramo uko babona banumva hanyuma intera ya kabiri ni ukugira gutyo ukavuga uti ariko ibyo bambwiye n'ibyo niyumvamo ntaho bihuriye ndimo ndashaka gukora ibyanjye noneho sinshaka kugendera ku byo data yambwiye ubwo butangiye indi ntera ya conscience ariyo twita intera ya babona njyewe babona ukurikira izindi agendera mu kivunge byewe babona agenda iruhande rw'ikivunge akavuga ngo wambonye icyo abashaka kuvuga abashaka kugaragara ashaka kugaragaza umwimerere we abo bombi rero barakorana babona niwe uyobya barukurikira izindi akababeshya ko ari mu nyungu zabo kandi ari mu nyungu ze agiye kubashora iyo u Rwanda rutagira abantu rukurikira izindi benshi ntabwo jenoside iba yarashoboye kuko abenshi barayobejwe barayoba kandi bayobejwe n'abantu bake iteka abari mu bake bazi iyo bava n'iyo bajya bibwira ko bazi bava n'iyo bajya bakayobya rubanda nyamwinshi noneho rero iyo utararenga aho ngaho urenge babona kugira ngo urenge babona rero birakomeye kuko ugomba kurenga za mbaraga zifata na za zindi zikora ugatangira kubona ko na nyina wundi abyara umwana w'umuntu ukamenya ndavuze ubundi baravuga ngo byara umuhungu sibyo abyara umwana w'umuntu na nyina wundi abyara umwana w'umuntu kuvuga ngo utangira kubona ko abandi bafite uburenganzira bureshya n'ubwawe ubwo rero utangiye kuba uwo twita nyirizina uhangarije kuzaba imana y'i Rwanda Imana y'i Rwanda ni wa wundi ugaragaza wa murasi mu mateka y'abantu urangwa rero n'amahoro ibyishimo n'urukundo rukunda mbere iyo ni rusome umvise intero ko arenye dukurikiriza babona nyirizina Imana y'i Rwanda iyo utaragera kuri nyirizina uba waka sosiyete uyaka imbaraga umuntu utaragera kuri nyirizina arya imbaraga za sosiyete umuntu watangiye kuba nyirizina n'Imana y'i Rwanda aha imbaraga zose bara ngayo ngukoreye iyo rero maze reka ngaruke kuri bya bwiye iyo wabaye nyirizina n'Imana y'i Rwanda nta nubwo uba ugikeneye ubwiyunge kuko ntabwo uba ugitandukana n'abandi kuko ijisho ryawe ryambukiranya ya foroma ukabona umurase muri buri muntu kandi uwo murase ukibuka ko ariwo nawe ufite iteka rero uhora mu bumwe n'abandi apana abantu gusa uhora mu bumwe na byose ubumwe n'Imana ubumwe n'abantu n'ubumwe n'ibiki ntabwo uba ugikeneye kwiyunga uba deja wari inyunzi mfite akabazo karimo gutuma ndibwaribwa nkoresheje amagambo katavuga kubera ko nyine iyo turebye usanga mu bantu urebye abantu bose muri rusange usanga benshi nawe urabyibwiye mu kwezi ni barukurikira izindi hakabamo nge babona bakeya bayobya nyine rukurikira izindi ba nyirizina bivuze ko ari bakeya cyane mbuzi Imana y'i Rwanda bo rwose ndumwe twabarira ku mitwe y'intoki sinzi baba nari mu Rwanda iyo turegeze uku kuntu ibintu bimeze
use biradu ikizere ko u Rwanda rwacu harugo ruzasohoka nk'aya mahano rurimo ariko kimbe kimshi mushano kuri ngo u Rwanda gusutabana ku isi yose iri mu mahano ariko sinere ndyo ko gukorera ubu nda covid tani bidushira ku murongo umwe twese erega hari genocide planétaire iri mitegurwa eh kuturi duhugiye kuri genocide y'abanyarwanda ya genocide planétaire en préparation ntabwo muyiruzi nukwibutsa abanyarwanda urabona ko turi mu gihe cyo kwibuka jewe rero iyo ndi Rwanda ejo bundi ndaba nagiye nkajya ahantu bari mwibuka ndababaza ngo bwaje kwibuka bakambwira ngo twaje kwibuka bacu bishwe urugozo okay ababaza ngo mujya mubibagirwa bati ntidushobora kwibagirwa rero ntabwo rero mwaje kwibuka kuko umuntu yibuka icyo yibagiwe kandi ntushobora kwibagirwa nimumbwira icyo twibagiwe niki twibagiye kugira ngo ibyabaye bishoboke kuko icyo nitutakibuka bizakomeza icyo gihe bararuca bakarumira kuko bayo rw'icyo twibagiye ntazi rero kubabwira ngo twibagiwe abo turibo n'icyo dupanga twibagiwe abo turibo n'icyo dupanga wibagirwa uwo uriwe gute iyo wibagiwe umurase wawe ukihitiranya na ya foroma yawe ukihitiranya n'izuru ryawe icyo giba wibagiwe uriwe icyo gero genocide bishoboka ariko iyo wibutse uriwe ugahita ubona ko wowe n'undi muri umwe genocide ntabwo bishoboka niyo muri wo murimo dufite tukwibutsa abanyarwanda abo ari bo gozi nana kugira icyo giye kubambaye ibande gusa nakubwira ko ari nayo mpamvu iyo ari mpamvu twahisemo gutwara radio ubumuri nyine kugira ngo tumwe tumurikire abantu tubereke nyamara hari ikintu kitagenda rwose kuri gusanga nagira ngo mbe nguhaye gatonge kubaza kandi amazina ya Imana nahoze mvuga mu kanya ikintu nakwita mu mateka yacu hano yavuba imyaka 27 ishize ubu tumwe tubibuka cyo kora abatutsi ibintu njyewe nise nkoresheje amagambo ya Masabo twise rendezvous manqué ndagije Imana bose bwa amazina ya Imana agira ngo tu sesengure gatoya ukuntu kikira kintu cyo kwari mu Rwanda cyabaye nkaho kiducika kandi cyari kintu cyashobora kugira ngo kituvane mwaya maforume twibonamo mu kanya cyo gusobanuriye tugira ikintu duhuriza ndetse ye we na mpandaza kubaza Delphine Kizito we yageragaho navuga ati ndi umunyarwanda nibanzirizwe na ndi umuntu remumva interuro nk'izo ngizo abanyarwanda ntegereza ko iyo bazumva hari cyangwa zikabayobora tutari kujya mwaya mahanga rwanda gijimana iyo urebye zirandi bu twavuze nabo zadukitse ndi umunyarwanda ndabwo ngo zadukitse kubera ko ntabwo ntekereza ko imyumvire n'uburyo bari bakontrolera gahunda ya ndi umunyarwanda ariko yagiye mu bikorwa kuko byagaragaye ahubwo irimo ikoreshwa bavuga bati abana b'abantu runaka n'abuzukuru babo n'abuzukuruza babo bagomba kuzaguma guhora basaba imbabazi abana b'abandi n'abandi bitwa kubera ko base na basekuru ngo babiciye ugasanga ahubwo umunyarwanda igiye guhinduka igikorwa cyo kugira ngo abantu bamwe bajye bahora bapfukamiye abandi basaba imbabazi nuko mbona ibintu nshobora kuba nibeshya wenda ariko nabonye njye bavuze njyewe ikindi kintu ndagira ngo nongere uhere ureba ni ikintu cyitwa gacaco kajya nazo kwazi kurikiranye kandi nabaye nk'ubikomezaho mu kanya ese bwanda y'Imana iyo urebye izirande tugenda tugura ndetse ukanongeraho na Kizito Mihigo nawe ukurikije uko yabonaga ibintu nawe tukaba tumubuze ese urabona impamvu irimo gutuma zino rande buzirimo kuducaho zikaducika urabona ari iyihe urabona yagenda gute bwanda y'Imana bwa muri byane urakoze Celestin ndagira ngo nshimire Professeur Laurien ibintu byinshi yavuze kandi kuko bihuje n'ukuri
arangije ndavuga indorerwamo zigaragaza amazuru bamwe bagira imana yemirebye amazuru yabo bamenya baribo hari n'abatamenya abari bakaba banabizira ahubwo ko badafite izuru riyunguruye Claire aba nabo mujye mubamenya tujye tubamenya tujye tubibuka kuko muri ruriya Rwanda hari bamwe bapfa bazira ko ari abahutu bafite amazuru manini abandi bagapfa ko ari abatutsi bafite amazuru mato bari barebare hakaba n'abari mu najya bavuga ngo kimwe kinyarwanda ni ukera gati mugirayo gataho ngaho n'iryo jambo nashakaga exactly muri ya rero ikera gati ntabwo ari ubwoko cyangwa si imvange nkuko bamwe bavuga imvange ntabwo ari amaraso gusa bajya kuba imvange ni ikintu cyiza no kuba kuba uri iteraniro rya byinshi ni addition y'ibyiza wenda n'ibibi ariko burya iteranyo kiruta gukuramo addition iruta negation cyangwa subtraction cyangwa mbabare no ngire mbaderanze gato mboye kandi gato gatoya hari umwanditsi w'umukongore witwa Henri Lopez niyo nakoze nawe yari imvange y'umuzungu yari imvange nigeze gusoma ubuzima bwe ukuntu yabayeho akiri muri Congo yavukiye muri Zaire muri Gasanoho akaba nyine umwana twaje ngo ni kazungu noneho icyo gihe ari yiga mu cyumba muri primaire yigana n'abana babirabura nyine buzuye we yabonaga ari umuzungu yegereye nk'abazungu noneho bukeye ajya kwiga mu Faransa agezeyo kandi ubwo tumenya muri Darza mu myaka ya 1950 ubwo yigiye nyine bakintu gito kutabona abirabura neza noneho agezeyo ageze mu Faransa asanga ngo n'umwirabura uri mu bazungu asanga birahinduka yaravuye muri Afurika ari umwami ari umuzungu ageze mu Faransa yisanga nawe ubwo noneho abaye rejete biramuyobora agira ikintu cya frustration biramubabaza cyane ukuntu abuza wajya mu gisimukera gatera gato mu kera gato aho ngaho ariko yaje kubikuramo imbaraga atatu ibintu uretse muri mbere ati iyo ngiye iwacu muri Afurika mba ndi umwami none hano iyo ngeze hano mu Burayi barambwira ko nciye mayi ntabwo ngiye kubera ko nanjye iyo hano ndi mu Burayi njye mba nkora nk'abazungu ariko rwose arabamushaka bageze muri Afurika naho akagenda nyine ahinduka rwose umwanditsi ukomeye n'umwanditsi ukomeye kandi akunda imyanya ikomeye cyane ngeze kubana dirite mu byo yabaye muri Sikoni igihe yabaye minisitiri w'intebe ba minisitiri muri Congo Brazzaville aba rwose n'umwanditsi ukomeye cyane ariko icyo kintu ngo cyaramubatse aho kugira ngo yumve ko agihindutse ikintu cyo cyipfunwe na frustration ahubwo byahindutse imbaraga zatumye agera ku byo yagezeho byose rwose ariko bakoze umuntu ura cyane kuko ni umuntu ufite cyane yarase gitamo cyo cyane gitwa Kigali kuganira nawe muri Desco arabe abinsubiriramo n'umuntu wubatswe no kuba yari addition addition cyane kandi iki gitabo ya developye na za teze nyinshi kuri icyo kintu kuko nagira ngo aricyo kuri Kizito Mihigo kuko wenda aho ntubise neza Professeur Laurent yavugaga sur le plan individuel kuvuga ko umuntu yageze mu harya ni muki ni insirika ashobora kuba nyirizina donc yamaze kurenga atari ukurikira indu ukurikira izindi atari njye babona atari amaze kugira ngo intambwe yo kuba njye nyirizina ndetse bagera imana y'u Rwanda yanabyanditse ko byamfuramitiye ngo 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 oya nibyo nanjye nabifashe kandi rero ya buriya ubona byarajiste nzasubiramo birebe nanjye mbyiki Kizito rero ntabwo yemeraga ko yamaze kuba imana y'u Rwanda ariko yari yarazamutse yarageze kuri nivo irenze y'abanyarwanda benshi ariko baramwishe ni ukuvuga ko abantu ibihumbi bitanu ibihumbi ijana bashobora kuba imana z'u Rwanda ariko igihe badafite ingufu igihe atabari bo bafite icyemezo gituma biba cyangwa ntibibe ba bandi bafite ingufu kandi aribo bagome barabahanagura bakava ku isi
nicyo gitwangira nkomeza kugaruka ko abantu biyemeje kuba abantu imana z'u Rwanda ndetse ko nta wakwita imana y'u Rwanda abo ngabo nabo bagomba kwishyira hamwe bagashaka ingufu ingufu atari zo kwica abandi ariko ari ingufu zo kugira ngo ibitekerezo byabo bihabwa agaciro nibishoboka bijye ku ngoma niko bigomba kugenda nawundi abeza bazakomeza kujya bicwa kizita buriya kuko njyewe ntabwo ari ibanga ndumva hari benshi nabibwiye kizita navuganye nawe umunsi bamutwaye umunsi bamushimuse bakajya kumwica twari twavuganye kabiri mu gitondo saa 2:48 cyangwa 2:26 na nyuma yaho Biya bavuga ko umunsi ngo yarashatse guhunga ngiyewe ngiye kako atari byo kuko yarafite indi gahunda ubwo rero niyo bizaba byo Kizito ikintu cyamuryaga kikamuguguna kikamubuza kubaho kandi ntabwo yambishyaga kuko twari tumaze igihe tubiganiraho ni manque de liberté ni ukubura kwishyira ukizana mu gihugu cyawe ni ukubuzwa gusakaza ibitekerezo byawe bakabikubwira bati ntukongere kuvuga ijambo ubwiyunge ibyabimbwiye kenshi bari baramukombotse bari abadani munyuzwa n'abandi ariko uyu munsi sinshaka kugaruka muri politike nyamara kubivuga nk'ibyo si bibi ari baramuhamagaje mu gipolisi mu butegetsi muri primature muri presidence bakamubwira bati ntukongere kuvuga ijambo ubwiyunge ubicikeho icyo kintu cyari cyaramushegeje cyari cyaramuriye cyaramushegeje navuganye nawe ku tariki ya 12 z'ukwezi kwa kabiri mu 2020 mu gitondo uwo munsi kuri njyewe niho yazimiye kuko tutongeye kuvugana bwake yabuzwe baza kumutwereka nako kuvuga ku itariki ya 17 hasigije iminsi 5 bavuga ko yiyahuye nabyo bigomba kuvugwa nubwo turi mu cyunamo ariko icyo cyunamo kigomba no kwibuka Kizito Mihigo icyo ashaka kuvuga rero ni uko ushobora kuba warazamutse nzego zose ukagera hejuru ariko igihe udafite ivugiro ni ukuri ntacyo bimaze ni ukuba igihe abafite ibyemezo mu maboko yabo bo batabishaka ahubwo bashaka ibibi niyo wagira uti imbogamizi rero z'ubwiyunge njyewe nkunze kwita ni izina y'ipfunwe ugasanga ibibera mu gihugu byubaka ipfunwe ukagira ngo ibyemezo bifatwa biba bishaka guha abantu gutera abantu ipfunwe buri munsi byikiyongera kwa kundi twavuze Professeur Lore yavuze ibyiza bituma umuntu yiyubaka ugasanga noneho abayobozi wenda bubakabo amapfunwe atuma bamwe batumutwe akazana ipfunwe rero burya ritera umujinya nicyo kintu cya mbere ikaba ryateye ishyari ribi rigatera umujinya umuntu akarara yibaza uko azabigenza kugira ngo yihorere nicyo kibi cy'ipfunwe ipfunwe riturutse rero kuri byinshi ni wa munzani navuze dutangira umunzani ukaba ugoretse rugikubita umuntu akajya mu isoko ukajya mu mangazini ugahaha ariko ugahaha bike bitangana n'amafaranga wishyuye kuko umunzani baba bawuhengetse hari ukuntu kera ndabyibuka abacuruzaga cyangwa bariya baguraga amakawa muri season abacuruzi bagendaga bafite umunzani uhengetse umuturage akagenda akabaha ibiro 100 bakabara ko yabacurujeho 80 bakaba bamutwaye ibiro 20 no mu buzima busanzwe rero muri politiki abaturage bakunze ku gukorerwa kugererwa ku munzani ubogamye utekinitse
ikindi gikunze kubura muri twe abanyarwanda ni ukuvuga ukuri kuko twibajije impamvu ubwiyunge butashobotse nyuma ya 1994 imwe mu mpamvu njyewe nkeka ukuvuga ko reka twisimu yanjye ariko nkeka ko yo rugikubita abanyarwanda bemera koko bakicara ku meza nk'uko senare yabivuze ndumva na desinegize kubivuga bakicara bakaganira nk'uko kigita yajyaga muri gereza akajya kuganira n'uwamwiciye ababyeyi n'abandi bicanyi bakaganira ariko bareshya ntawe uvuga ngo ndi hejuru nariciwe wowe uri umugizi wa nabi bagakoresha ukuri ni ukuvuga akagaruka na wa munzani abanyarwanda bose bagashyirwa ku munzani umwe ukuri kukavugwa ku byabaye byose uko mu by'ukuri turabizi nore yavuze ibyo muri 1994 avuga n'ibyari autour mbere na nyuma no muri 1994 n'ibyo habaye bwicanye bubi cyane mu bice binyuranye by'u Rwanda no ku bantu banyuranye no mu moko anyuranye bimunsi nticyagarukaho cyane ariko ndashaka kuvuga ko genocide yakorewe abatutsi yarabaye nshobora kuba ndi mu bambere bayamaganye narabizize kandi narabyemeye byongeye kuba nakongera ngafata position nk'iyo nafashe muri 1994 nta kundi byagenda n'amaraso yanjye kandi n'umutima wanjye uri ariko muri icyo gihe yabaga hari ubundi bwicanyi bwabaye bubi cyane nabwo ariko bo mu kindi gice cy'u Rwanda abanyamakuru batashobora kuhajya bafite kamera abanyamakuru ntibashobora kujya ngo bandike n'abanyarwanda bari ku ruhande rwa guverinoma ntibari bizi biba uretse abari baturutse za byumba bamaze amezi hariya muri za mu makambi Kigali abo bari bazi ibyabaye batekereza bati wenda n'ubuhira cyaba ariko twe turakuze tuzi ibyabaye twakoze ubushakashatsi Professor Laurent arabizi natwe twese uko kuri rero igihe kuzaba kutaravugwa kandi biragoye mu Rwanda kuvuga nanone mfashe ibyo navuze kare mu gihe ukuri kuba kutaragera no kubategetsi no kubayobozi biragoye kugira ngo ukuvuge iyo ukuvuze uricwa urapfa Kizito nta kindi yazize Kizito yazize gukunda abanyarwanda bose kimwe Kizito yazize kuvuga ati nta rupfu rwiza rubaho Kizito yazize kubera ko yavugaga ati nimureke twiyunge twese dusabane imbabazi ntawe ugomba kuba undasaba imbabazi twese twakoze amakosa uretse abazize akarengane ariko twe turiho utaricanye yaricecekeye utaricanye yanze kwakira umuhungiyeho utaricanye yarebye hirya kandi bari kubaga abaturanyi be utaricanye yaragambanye ajya ku ruhande rw'abicanyi we ntiyicana ariko atunga agatoki haba ku ruhande wa leta haba no ku ruhande rw'abarwanyaga leta icyo gihe twese twabaye abicanyi mu by'ukuri mu mutwe uretse ba nyiri ukwicwa nyine ntukize tuvugaga ati nimureke dusabane imbabazi twiyoroshye twicishe bugufi dusasa inzobe naho ndi kuvuga ngo bamwe bazababarira abandi bari hano ni babi twe turi beza n'abagome bamwe na bamwe bakitwikira rubanda Kizito akavuga ati ubwo bwiyunge ntibuzashoboka buriya ibyo guhunga koko yashatse kubikora kandi nta cyaha kirimo icyatumye ashaka guhunga si ukujya kurwanya leta y'u Rwanda abanya rwose ntabwo byari mu bitekerezo bye ahubwo yaravugaga ati ndagiraga ngo nze dufatanye kuvuga ukuri dufatanye kunga abanyarwanda kubigisha kwiyunga icyo kintu cyari cyarabaye nka obsession ushaka kwigisha ubwiyunge usobanurira abanyarwanda ko bagomba kwiyunga sur une base d'égalité
nta mwiza nta mubi twese dufite amakosa ikindi rero ubwo nanone ibyo byose biganisha ndavuga ibimunga processus y'ubwiyunge ibyo byose biraganisha kuki biraganisha ko hari abahanwe kubera ko bakoze ibyaha byo kwicana cyangwa ibyaha by'ubugizi bwa nabi ariko hakaba hari n'abandi batahanwe kandi badashobora guhanwa kuko aribo bahana iyo bikiraho rero niyo wagira ute abaturage b'abanyarwanda burya si ibicucu aravuga ati reka nicecekere reka nicecekere uriya ntabwo namuvuga niyo wanyishyuye umuryango ndabizi ariko umunsi nugera nzihorera ahubwo aho kwihorera rero niho hari bwa buruzi kandi ubwo buruzi bukaba buturuka ku bizemezo bw'abayobozi nanone bw'abategetsi urumva ni ya serikire ni wa mu sinzi ukuntu rora yaguma kuba afite terme kuko hari ubwo ajya akoresha iyo image serikire visiyo muhita ngo ikiro rien urimo twese wayita ngo icyo usibye kwitwa urukubo rurimo uburozi cyangwa rurimo harya ruze ubumara yero abirimo ubumara mese ni nka wa mugozi ukomeza kuzunguza wagera ukakuniga ukakuniga ukaguhotora rwose ukakubana kwica turi muri cercle vicieux turi muri logique ya cercle vicieux igakomeza kugenda bihemberwa umuturage agaceceka bamwe bakavuga bati aya sinzaceceka nibyo turi kubona muri iki gihe ujya kubona ukabona abantu bo mu rubyiruko cyane cyane abagabo bamwe na bamwe bakavuga bati aya ntitugomba guceceka niba bashaka bazatwica umudamu nka wabo ndi dama njye akavunduruka rimwe ukabirwa haturutse kubera ibintu biba bimurimo tutazi byo gukunda ukuri byo gukunda ubwiyunge byo gukunda ubumwe bikageraho bikamurenga akaba yapfa nawe akaba yabizira tugomera gukora ibishoboka byose kugira ngo hatazasubira kubaho ubuyobozi cyangwa ubutegetsi leta iziza abantu ko bafite ibitekerezo byiza ahubwo igashingwa kubuza abagome kugirira abandi nabi gukumira ubwicanyi abantu bashaka kwica abandi bitwaza za kriteri Professeur Laurent yavuze akaba aribo leta ishingwa kureba igakukanira ijisho ikavuga iti bariya barabangamira ubwiyunge barabangamira ubumwe ikibazo rero ni uko abifuza ubumwe yifuza amahoro abaharanira ubwiyunge nibo usanga bagizwe abagome noneho processus y'ubwiyunge igasubira inyuma ikagenda isubira inyuma ku buryo njye ntinya ko umunsi umwe bamwe babonye ubushobozi yewe n'ubwo gusara burya hari ubwo abantu bagira bati reka dusare ni hahandi yacu noneho bya bisazi akaba ari byo bishobora kubyara ibyiza ibyo rero ntabwo dukeneye rwose ko haba ibisazi kuko burya no muri 94 njye mvuga ko abanyarwanda twese twari twarasaze habaye folie collective ntabwo ari abicanyi gusa bakoze ibibi ariko ntabwo nabaga mu Rwanda ariko hari ubwo nacagayo nkaganira n'abantu ugasanga umushoferi wa ministre w'ububanyi n'amahanga azi diplomasi y'u Rwanda kurusha ministre ugasanga umuplanton asigaye afite uburemere buruta ubwa ministre ni byiza muri demokarasi k'umuturage nawe ahabwa agaciro ariko iyo byatangiye kugenda bityo ubuyobozi bukaba mu muhanda bukajya mu biganza bya bamwe bashobora kuba bafite ibitekerezo bibi ni hahandi birongera bigacika abantu bakamarana si ukuvuga rero ko abanyarwanda twese tugomba kujya muri politike ariko aho turi hose tugaharanira ibitekerezo byiza tukabisigasira tukabiharanira nk'uko Kizito yabigenje yarabizize ariko buriya Kizito mu by'ukuri njye mvuga ko atapfuye kuko ahubwo ibyo abanyarwanda batari bamuziho byagiye byamenyekana yagaragaje ibitekerezo agaragaza ubuntu abenshi tudafite abenshi
tutarageraho wenda tutazigera tunageraho ariko haraho twahuriraga ibintu birazwi tekereza ko bigeze kumuziza ngo ngwashyikibuka bose nkaho kwibuka bose ari cyaha nkaho ari valeur négative kandi kwibuka bose ari ukwibuka inzira karengane zose kizito yarabizize nabyo bajya kumufunga nabyo byarimo ubwo rero niyo musanzu nagira ngo ntange ibyerekeye ibyo mbona nk'imbogamizi ku bwiyunge bw'abanyarwanda ni ukuvuga ko ndashaka kuvuga ko nk'igihe cy'icyunamo biragaragara ko icyunamo uko gikorwa muri iki gihe gitera ipfunwe gitera ipfunwe kuri benshi abantu biciwe ababo haba muri 94 muri iriya minsi ijana ariko bo batibuka ababo batigeze babashyingura haba bishwe mbere cyangwa nyuma ariko kubera ko baticiwe wenda n'interahamwe ntibivugwe usanga ipfunwe ari ryinshi cyane ipfunwe rigashengura umutima ku buryo kandi ubwo hagataho wavuga uti reka nanjye nibuke bakagufunga Itwari Ingabire yafunzwe imyaka 8 yari yaciwe 15 kubera gusa ko yavuze ibyo bintu kandi ntabwo yigeze ahakana jenoside y'abatutsi muzongere mwumva ijambo yavuze arisubiramo yafunzwe gusa ko yavuze ati nimureke n'abandi bibuke cyangwa abandi bibukwe tuvuge inzira karengane zibukwe zo mu moko yose zo mu bice byose by'igihugu ababishe abo baba ari bo bose aho rero niho hari wa murongo utukura abategetsi bashyizeho bavuga bati nuvuga ko hari abandi bicanye batari intera hamwe uzaba urenze uzabizira nicyo gituma ntabwo tugomba kubabarira abo bantu ntitugomba kwiyunga nabo n'abana babyaye n'abuzukuru babo bagomba gusaba imbabazi ntacyo mvuga kuri ndi umunyarwanda twabyanditseho byinshi cyane ariko aho ngaho icyo nicyo napfuye na ndi umunyarwanda mu by'ukuri kuko nayo yajemo ivangura ivangura rero ni ikintu twebwe muri Fondation Ibuka Bose kandi mu by'ukuri twumvikanagaho na Fondation Kizito Mihigo nyir'ubwitatuka twarumvikanaga kuri icyo kintu hagomba kwibukwa bose bagahabwa agaciro kamwe ubutabera bukabageraho niyo bishobotse kuko twe tudashaka ibyo guhora duhora inzigo naho iri inzigo ni ugutera abanyarwanda ipfunwe bagakomeza bakahora bakubita agatoki ku kandi bati umunsi natwe twabonye Kalashnikov tuziga kurasa ibyo bintu ni ibintu bidakwiye mu gihugu cyacu murakoze rwose turimo turagera ku musozi w'ikiganiro cyacu ndagira ngo ariko mbere yo kugira ngo buri wese muri ijambo ry'umusozo nagira ngo mbaze akabazo kamwe Mademoiselle Delphine wituze kugira ngo tutamu twenyine tunganya twese amagambo nakumunganya mwese amagambo ese Mademoiselle Delphine tuzi ko muri kano kanya amakuru radio murifite nuko urebye KMP ishobora kuba idakora mu Rwanda itakorera mu Rwanda ese iyo urebye imigambi nyakwigendera kizo mu Rwanda afite ukareba nibibazo KMP irimo guhura nabyo se urabona ufite ikizere cy'uko umunsi umwe izo nzozi ze zizahinduka ibikorwa Mademoiselle Delphine ubituze urakoze cyane mbere ikibazo gikomeye ariko byagiye biva bizwi cyane yarabivuze yarasobanuye ibibazo fondasiyo yari ifite atarapfa kuva muri 2014 yagenze no mu gitabo afungwa fondasiyo yarahagaze kuko niwe wari umutwe undi fondasiyo ni ibikorwa bye niwe ni ukuvuga ngo fondasiyo yari we ariko noneho kubera ko yaragiye muri gereza aradusaba ati mwe muhagaritse ibintu byose kubera ko barambwira ko fondasiyo isa ntabwo ari iyanjye ufite ikintu mbona fondasiyo yanagize cyangwa ikibazo yagize bamwumvisha uko atari muri make iyo baza kumusobanukirwa bakumva kuko Kizito ni umuntu wakundaga abanyarwanda ni umuntu utaravanguraga ni umuntu utakundaga intambara ni umuntu muri make icyo yashakaga ni neza ni urukundo mu bantu ni ukongera kubana rero
Ajya muri gereza ariko afiye muri gereza murabizi ko navuze gisoka muri gereza yuko ashaka gukomeza ibikorwa bya fondation akazi ke kumwe n'ubwiyunge kiso koko kumubwira ngo nareke gukora kuvuga umwe n'ubwiyunge ariko kunga abanyarwanda kubanisha abanyarwanda niko kubuza umwana urana nk'umwana mutoya cyane imyaka nk'itatu kumubuza kukubagana ntago bishoboka nuko nago wamufungirana ngo mugreti imbireke ntago bishoboka ni umuntu wari uko yaba uko yarateye muri we ni umuntu wahoraga ahugura iki bima cyarasobanukiwe na misiyo ye hano ku isi yagomba donc yarasobanukiwe cyagomba gukora ku buryo kumuhagarika nko ubuzima bwe wari buhagarika noneho asate muri gereza ashatse kubikorwa bikomeza baramubwira ati rero n'ubundi ntago twemera ko fondasiyo ari yawe dukeka ko ni ko ya kenshi yakunze kwisobanura ati dukeka ko iyo fondasiyo hari undi muntu ubyishe inyuma hari abantu bagwaye amafaranga ngo bikora ariko atari ibitekerezo byawe ndavuga ati no murabizi neza uko yatangiye ni ibitekerezo byanjye nubanga kubyumvikanaho none baramubwira ati ntabwo tuyishaka wowe komeza uririmbe nkabonye ko yaranzwe no kuririmba gusa ariko ategura aganira n'abantu hirya no hino ategura uburyo keri ko azakomeza kanatakamba n'abakiri mu Rwanda cyo kwafite ubusiyo yo kuba yanasohoka ariko avuga ati wenda reka mbe nkuntegura ibikorwa bya fondasiyo ntawamenya bazambabarira fondasiyo ikomeza ariko nibatanabyemera fondasiyo ishobora gukomeza hanze y'igihugu kuko yanagiye mbere yuko anafungwa bidemi 14 kuko yari yatangiye kugira amagurupe amatimu y'abantu bihugu bitandukanye nko muri France za Canada za Amerika afite abantu atangiye kubaforma ku buryo bamufasha gushinga izo fonda amashami ya fondasiyo muri ibyo bihugu ubwo rero avuka n'ubundi ashaka nako afungwa ashaka kwagura iyo fondasiyo ku isi yose ariko noneho anafunguye icyo gitekerezo aragikomeza muriko kugikomeza rero ubwo noneho muriko kugikomeza ahura n'imbogamizi zikomeye baramubuza arinda anapfa atarabigeraho ariko yari yasize avuze ko aramutse atakiri kuri iyi si uko byagenda kose fondasiyo igomba kuzakomeza kubona kwivuga ari muri gereza fondasiyo kuba byagomba kuzakomeza mugomba kuzabigenza gutya ari se biteguye nibyo turimo harimo imbogamizi byinshi mu Rwanda ntabwo tuzi ko bizakunda vuba aha kubera ko ibibazo biri fondasiyo ya Kizito birazo biri hagati ya Kizito n'ubuyobozi bw'igihugu so harimo none hajemo n'upfurwe tutari kumvikanaho kimwe akeneye ubutabera so ubwo rero urumva ni urugendo rurerure ariko ntekereza ko bongeye bakiga kuri Kizito bakumva uwo ari we yakumva icyo yashakaga kuvuga bakamuha n'ubwo butabera nibura byaba nk'intangiriro kugira ngo kayimu bikomeze ibikorwa byo mu Rwanda gusa fondasiyo yubatse ni na sitire yayo biremewe ko nabyo nyina w'umurongo ari yaduhaye ko ndamutse ngize ikibazo mushaka gufata ibikorwa mu kimwe cy'icyaro cya KMP ku isi hose mukagenda mu kindi gihugu KMP ifite mo blanche nibyo rero twakoze anatanda ko ibyo bibazo bye bikemuka hagati iwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda kugira ngo twongere nubwo wenda dukorera hanze y'igihugu ariko nibivuze ko abanyarwanda batadukurikira ibikorwa bya kitarakurikirwa yaba bari mu gihugu hagati ari n'abandi n'abari hanze y'igihugu ntekereza rero ko ni gake gake biza hari kize niba uko tuzakomeza kwibutsa bumva icyo kise yashaka kuvuga bumva kise wariwe tutekereza ko hari bizakunda konda siko mugira kisanzura mu gihugu bakayifungurira murakoze rwose ahari akomeza rwose ayisabire arewe ukuntu yazagera ku nshingano yari yayishakiye yarayirimbi yarayitekerereje reka rero ngiye kongera nkuri turi yanyu noneho mbahaye ijambo ry'umusozo ariko mbere yo gutangiza muri uzaragira ngo mbaze professeur Laurien se ga professeur yurebye hari ikintu nabonye mu kanya ambassadeur avuze nk'umunyapolitike birumvika ntawe ukajya kaburiramo hano watubwira nk'umuteologien nawe yatubwiye nk'umuntu wabaye umunyapolitike birumvika namuhaye ambassadeur wabaye ministre n'umuntu
babimurimo nyine byaramugezemo iyo murebye kuri akuntu dusobanuye abantu ko bateye barukurikira izindi bange babona nyirizina n'Imana y'u Rwanda none mukabihuza n'uburyo igihugu kiyobowe ese nkakura zira mpungenge za ambassadeur Jean Marie Vianney yavuga ati kuva abayobozi by no we then ari finarivuze mu kanya avuga ati hari confrontation kuvuga hari gusa nko kutumvikana hagati ya KMP n'ubuyobozi bw'igihugu cyane cyane ubiye mu gufungwa ndetse bikarangira napfuye gereke urupfurwe rwose hari abafite ibyo bemera bati yarishwe abandi bati yari yahuye no gusa muri kaka burushira mwabivuzeho mugera mutanga buri muntu yagenda bitekerezaho ese murabona abo bantu ba barukurikira izindi se cyangwa se bange babona murabona hari ukuntu ubuyobozi bw'igihugu buzagera rwose ubwo bwi bari aba nyirizinge nyirizina cyangwa se baba benshi mu buyobozi bw'igihugu ku buryo kuri akuntu bifuza ko ibintu byagenda byajya mu buryo bwanaroriye Ntezimana ubona iyo urebye uburyo bukiyobowe muri kano kanya u Rwanda ubona hari icyizere bifitemo niko nari ngiye kubabwira ngo nimurekera gucungira ku buyobozi mubaze mwicungireho mwe ku kanya ari animasi yavuze mu kanya kamwe bikomeye cyane kuko buriya abantu nubwo nyine tuba tugomba kwitekerezaho tukagera ariko mu kanya watwibwiraga ko aba uyu nge babona akunze kuba ari wigira imbaraga agatwara cyane cyane uko benshi ari barukurikira izindi ugasanga ngira ngo rero ufitemo za mbaraga wavuze ebyiri wabisobanuriye ugasanga niba ushatse kuyobora niwe nako niba ufite imbaraga muri makeya bikagera mu gusenya turimo mu mateka yacu y'u Rwanda reka nkubwire muri make uko mbona impinduka kwihinduka iba bihera imbere muri wowe utekereza guhindura ibintu ukabanza ugahinduka nk'uvuga ndeye bivuze ugatangira kubaho ya mpinduka ushaka kubona darasuse iyo mpinduka ni iyihe igihe tuzaba tugifite abantu benshi barukurikira izindi nababawe banyirizina ari bake nta kizashoboka uzafata intwaro uvuga ngo ugiye kubihindura ariko ugiye uri babona numara kubihindura urakora nk'ababona intera rero wowe ubwawe ku giti cyawe banza urenge babona ube nyirizina niyo ntambwe ya mbere banza ugerageze kuba nyirizina iyo umaze kuba nyirizina bababonana barukurikira ntabwo ngira kugutera ikibazo kuko ubabona uko bareshya ni nk'umwana mukuru uri murera barumuna be urabyumva iyo wowe warangije guhinduka ya mpinduka deja yahageze mu gihugu kuko iri muri wowe ntabwo rero abanyapolitiki nicyo mpfa nabo nuko bashaka guhindura abantu benshi icyarimwe bakaba oblige yo gukoresha intwaro nuko gukoresha igitugu oru icyo ubibye nicyo usarura iyo ukoze revolution ukoresheje intwaro nawe uzakubitana n'indi revolution ukoresheje intwaro nuko ngo uzasarura ibyo wabibye ibyo ni itegeko rikomeye cyane iteka dusarura ibyo twabize ni ukuvuga rero ngo la véritable révolution ntabwo itangirira muri rubanda nyamwinshi itangirira dans le regard d'un seul umwe burya nicyo Yezu yatwigishije ina travaille que trois ans arapfa ariko yahinduye ubwo nagira ngo mbwire notre cher Jean Marie ni ukuvuga ngo umuntu umwe urabona Kizito akiriho ntawari umuzi nk'uko tumuzi amaze gupfa ni ukuvuga ngo twumve ko ubuzima burakomeza hakurya y'urupfu ngira ngo nicyo tutarumva nicyo cyatumye mbazanira wa murase uhoraho kandi uhoraho ni ukuvuga ngo no hakurya y'urupfu rwanjye ibikorwa byanjye birakomeza c'est très important ni ukuvuga ngo wireba ubuzima muri ya myaka 80 uzamara hano no ubuzima bwawe burarenze buzakomeza njye nandika kuri Kizito hano muri aka gatabo naravuze ngo ubu ngubu bashobora kuba ari ku yindi shansiye twebwe twibwira ngo iruhuko ridashira nta uruhuka n'Imana ngo ihora ikora ubashobora kuba ari ku yindi shansiye arimo akora ahandi yambaye yifurebye indi foroma ni ukuvuga icyo nshaka kuvuga ni iki rero hari
umudaje unako umunyakanada kazi yitwa Gilles Langtote ni ukubwira ngo mu kibuga cya societe harimo abakinnyi batatu harimo uwitwa Lomuto hakabamo uwitwa Lulu n'uwitwa Roberge akakubwira ati Lomuto ni umuturage usanzwe mu byukuri uroye ni we ba ni ukora byose hanyuma uwitwa Lulu ni abo bitare privé de privé ubwo ba private aba bayoboye isi abo twitare miliyarderi ni nabo bayoboye abayobozi bacu nibyo abo bitwa Lulu en fait byose amafaranga yose ni uhagana hanyuma hakazo bita Roberge rero se no guhura no mane magambo no kuvuga ko harimo intama ibirura n'abashumba n'abashumba mu Kinyarwanda ikibazo gihari rero nuko abashumba n'ibirura barakorana aho hari ikibazo gikomeye cyane kuko na wa mushumba kugira ngo ajyeho hagombye amafaranga y'ikirura urumva rero niba wa mushumba n'ikirura bakorana intama izakizwa nani uwero sabi azakira turutse he aho umukiruri rero nuko yibuka ko atari ntawe akibuka uwo ari we nyirizina akibuka ubumana bwe iyo amaze kwibuka ubumana bwe amaboko mahire yarazamuka n'ubwo ngo imbaraga ze zirazamuka muri we icyo gihe rero ntawe yongera kwemerera kumugenda hejuru nawe kandi nta wagenda hejuru kwa ziko bose barije ngaho Rubikabure Shanjoma ngaho impinduka nyakuri itangirira iyo umuntu amaze kwibuka ubumana bwe twindo peuple no dominer ntabwo ugishobora kumukoresha icyo ushaka ubwoba burashira igihe abantu bagifite ubwoba bazabakoresha icyo bashaka rebi iyi covid ikiri mu ikora barimo barakora iki kuri covid baratera abaturasi bose ubwoba bamara kugutera ubwoba bakagukoresha icyo bashaka hari imbaraga ebyiri zitwaye isi n'ubwoba n'irari ubwoba bwarukurikiza izindi n'irari ryababona n'ubwoba bwarukurikiza izindi kugira ngo wowe nyirizina ugomba kurenga ubwoba bwarukurikiza izindi ukarenga irari ryababona uhinduka nyirizina icyo gihe utangira gukorera inyungu za twese apana inyungu zawe n'abakwe ba utangira gukora inyungu za twese ntuzategereze rero ko hagira umuntu ukora inyungu za twese atarabanyirize ntabwo bikunda akurura ajyana iwe niyo mpamvu guhindura ubuyobozi ntabwo ari wo muti kuko uzabuhindura azaza ameze nkabwo azaza akora ibyo yarwanyaga icyo ni ikibazo gikomeye cyane renga rukurikira izindi urenge babona nutangira kuba nyirizina uzatuzanira impinduka nyayo kandi iyo mpinduka izaza ari ku nyungu za twese apana inyungu z'agatsiko kamwe urakoze ko numva hari tuba turimo tugira nk'ahantu henda kugera mu ijuru uraha sinzi niba nayo bwana ambasaderi naguha ijambo ry'umusozi kugira ngo iyo Professor Rureye avuze wowe urabibona uti kuko twabonye mu kanya mwese mwabyumvikanyeho ko iyo turiye mu mateka yacu y'u Rwanda usanga abagiye basimbura abandi kuko ibyo Rureye avuze nibyo bageraga muri kurongera bagakora bakongera kandi basubiramo 1959 mena heraho ntagiye kure cyane 1959 aho twita abahutu mu dusoneko basimbuye abatutsi ku ngoma ya cyami ariko nabo bakora ibyo nabo bakoraga mu by'ukuri 1973 nuko Rureye asobanura neza ko simbisubiramo mu magambo avunaguye abisobanuye neza ne ubu ngubu ye ubu noneho byabaye nyine najye kujizambo agasitwe byabaye umwaka rwose niko mbibona ndwenda ndibeshya simbizi kuko bigaragara ko abantu byose byari vangavanze ku buryo utanazi noneho icyo tugomba gufata n'icyo tugomba kureka ntaho tugomba guhera ntaho tugomba ese bana muzidere Jean Marie Vianney Gijimana urebye ibyo Rureye amaze kutubwira rwose ko twagombye guharanira kugira ngo tutere iyo ntambwe yo kuba njye nyirizina nubwo ndeba ikomeye kuyitera kuko la réalité du terrain turimo tuvuga nyine ni uko bigaragara ko mu mateka yacu y'u Rwanda ba nyirizina bakomeje kugenda baburizwamo ese wowe urabona hari akantu kabita mu gifaransa l'heure d'espoir
ibintu bizagira bizajya mu buryo ambassadeur Jean Marie Ndagije Imana Jean-Laurien avuze nibyo sur le plan théorique ndoko abo yashyize muri kategori intama akwiye kumenya ko batagoma gukomeza kuba intama kwahubwo babombye kwibohora bakivana mu rwa ruhu rw'intama bakajya mu kurengera uburenganzira bwabo n'amahoro mu gihugu cyabo ntabwo rero byakorwa babujijwe kubikora kuko birabujijwe nicyo kizito yazize n'abandi bari kuzimira muri iki gihe ijambo rimwe rituma upfa kubera ko wakoze poème isaba ko abanyarwanda bafatwa neza mu gihugu cyabo ukazimira ugapfa wavuga uti nyamara numureke rwose inzirikarengane zose tuzifate kimwe ugapfa ni menshi rero burya batinya kubera icyo kintu bene ntabwo uyu munsi nakoresheje amagambo mvuga mu busanzwe ariko ndashaka kuvuga ko igihe ubutegetsi buyoborwa n'abantu nabo bafite amaraso biba bigoye kuko iteka babikanga ko bashobora kuzakurikiranwa kubera ayo maraso bamennye nkeka rero ko icyo kintu ni twavuze kwibohora kuri wowe ubwawe ukibohora ariko ntabwo bihagije mu by'ukuri isaba ko ibintu bihinduka kandi bigahindurwa na za ntama zabaye zamana z'i Rwanda aho gukurikira bakazamura indirimbo Paulo Mayor Kanamus bakaririmba kabwo kimeke turirimbe indirimbo iteye hejuru uyu munsi ntabwo twakora deba ya politiki cyane njyewe rwose théorie développée par le rien d'ayemira n'ayemira nibyo isaba ko umuntu wabanza kwibohora muri we buhoro buhoro bikagenda bitera imbere ariko nge ntabwo nemera ko abantu bose bageze ku butegetsi bifata kimwe ntabwo ari byo kwa mateka y'isi atwigisha ko atari uko bigenda hari ibihugu bimwe na bimwe habaye impinduka ibintu bikagenda neza wende bikazasubira iwa ndabaga ariko babandi bahinduye ibintu babaje gukora byiza nko muri Afurika y'epfo nemera ko Mandela amaze kujya ku butegetsi n'abo bari bafatanyije mbere wenda yuko bamwe babavangira bagerageje gukurikiza inshingano zabo bazishyira mu bikorwa bakorana n'abaturage bavugiye kuva igihe cyose Mandela n'abagenzi be bari bafunze bigisha gukundana bigisha kwihanganirana bigisha kubabera kandi byari mu nzira nziza n'ubwo habaye amakosa ariko ntabwo birasubira inyuma mu bikire muri apartheid haje ibintu bya violence ariko baracyari kuri moment batangiranye ubwo rero njye icyo navuga narangirizaho nuko abanyarwanda bamenya ko abantu batarara barota cyangwa batekereza kwica abandi nanjye mu by'ukuri ntabwo mvuga ko intambara idashobora kuba urufunguzo rw'ibibazo ariko njyewe sinshyigikira simfunga amaso ngo nimutere mumarane kuko koko ndavuga nti bariya bateye bashaka kutuzanira amahoro cyangwa bashaka kudusubiza aho twari twigeze kuba mbere nibyo koko tugomba kwirinda gukurikira butama abavuga ngo nimufunge ibipfunzi dukubitane na bariya cyangwa iki bariya twe bariya ariko nanone tugomba kwibakamo ingufu zishingiye ku bitekerezo byiza nk'iza Kizito Mihigo abanyarwanda cyangwa mu rubyiruko abafite ibitekerezo nk'iza Kizito mwibwira ko ari bakeya ni benshi kandi sabo dukeka gusa ariko nta bushobozi bafite muri iki gihe murabona ibibera muri Birmania abaturage bashyigitse ubwoba barashaka kwibohora no kwibohoza
ariko bari abantu amashitani ararasa rubanda karasa pe akarasa amasasu nyamasasu uri aho bizagera nuko abaturage bazaceceka bakongera bagasubizwa ku gisuti nkunzo ku muntu witwa François unyabagisha akoresha iryo jambo bagasubizwa ku isuka bagakubitwa inshyi amanywa ijoro igitondo kubera ko abategeka bo nibyo bamenyereye gukubita inshyi niyo mu gihugu habari bakizito miliyoni 10 ariko hari abantu bake bashaka bafite ingufu igihe bari igihumbi cyangwa miliyoni 10 batihaye ubushobozi bwo guhindura ibintu batagombye kumena amaraso njye mvuga ko tugomba no kureba l'aspect politique mu by'ukuri abanyapolitiki nabo kandi bakabimenya bakamenya ko icyo société civile ibereyeho icyo abanyarwanda batari intama babereyeho la société civile mu by'ukuri njye mvuga ko abanyarwanda bose ni société civile uretse abanyapolitiki n'abasirikari n'abapolisi n'abamaneko babakorera ariko abanyarwanda twese turi société civile ariko ntibibuza umuntu ufite umutima wa société civile ubusivile utarwanira n'ubutegetsi ntibigomba kumubuza kuvuga kuri politique ikomeje kuba inzitizi mu mahoro y'abanyarwanda buriya Laurien ngewe zamwegera twongere tuganire twize kujya tuganira kera mu manama ariko afite akazi kenshi ingendo ze tubiganireho ifa tugomba gukora mix ya considération idéologique philosophique théologique tukabivanga na réalisme politique nanone ariko tutaroshya abanyarwanda mu byo kwitangaho ibitambo ntabwo dukeneye ibitambo nta abanyarwanda ntibagomba kujya mu mihanda ngo bajye guhangana n'abasirikari nge simbyifuza aho ushobora kubeshya umunyarwanda uri mu Rwanda uzi uko byifashe ufata umupango ujye kurwana n'abasirikari ngo kugira ngo ubohore igihugu cyawe kugira ngo urwanire kwishyira ukizana icyo gihe ntabwo ukunda abanyarwanda buhoro buhoro wenda n'abategetsi bazagera aho bahindure imibonere yabo bavuge bati nyamara Rwanda koko abaturage ibyo bifuza nibyo byiza reka tubegere tuganire kegere n'abatavuga rumwe natwe tuganire tugarura amahoro mu gihugu cyacu n'ubwiyunge n'ubumwe bw'abanyarwanda murakoze akoze rwose reka mbashimire mwese muri batatu rwose kuba mutwa kino kiganiro cyarabyura muri kwifuje rwose ko twamurikira abantu kwiyingingo yerekeranye n'uburyo abantu bagera ku rwego rwo kwicana nk'ibyo twabonye wacu twabonye nyine ko abanyarwanda bagiye bubura icyo rorinye yise ubuntu twazonye kwita ubumuntu ariko adusobanuye atandukanye ubuntu ubumuntu ndetse yagiye natwerekana ziranzigwenye z'abantu ko bakoze ukuntu ikoze kereka rero wenda aba ufite akandi kantu kugira ngo nabandikane ijambo ngo nagiye ngo nifuze ko ikantu kandi twa tugisoreje aha ngaha kereka gusa aho ufite akajambo kamwe k'umusozo yumva yashaka kuvuga kugira ngo duhagarikire hano ikiganiro mwakumva nkawe tugasuzigana cyangwa bashimira aguma afite akajambo k'umusozo yakongeraho ntabwo wanze utari hahije Delphine kugira ngo nawe asoze nawe nta mpamvu nyine mbaze wumva yivuza Delphine ariko mikoro yarafunze Delphine urumva hari kantu k'umusozo nkukura mpaye abandi bari abagabo bamaze kumvikana ko k'umusozo wowe ari icyo wumva wakongeraho ibyo twaganiriye urakoze ndakeka nta kidasanzwe ku byo twaganiriye wenda icyo nagarukaho ni ugutsindagira cyane ko abanyarwanda twatakaje dushyira imbere ndi umuntu nk'uko kiste yabivuze kuko niyo dushyizeho ndi umunyarwanda tuba dushyizeho imipaka ubwo ushobora kuzasanga abanyarwanda bazateza ibibazo abandi batari abanyarwanda ariko nidushyiraho imbere kuba ndi umuntu ni kwa kundi tugashyira imbere bwa buntu bwacu zampuwe rwa rukundo ntekereza ko tuzabigeraho tukamenya ko iyo ushyize imbere umuntu ni nkundi ukamenya ko umuntu ari nkundi mugatugakundana nekiza ko tuzongera bwa bwije tukabugeraho tukagaruka ku mwe twahoranye murakoze rwose nongere mbaza akabazo kanjye niba nta wundi ufite rero nabashimira ngira icyo nongeraho Celestin ego ndagira ngo mbwire Delphine
ibyo yavuze nibyo koko kizito yifuza ko foundation ye na bagenzi be ikomeza nicyo gituma yashatse no kuva mu gihugu avuga ati hano barambuza gukora yifuza ko ibikorwa natangiye byakomezwa niyo atari nge babikomeza ariko bikamenyekana kandi abantu bakabishyigikira ngero ndagira ngo mubwire ko ubundi hanubwo wenda mukeneye ko abanyarwanda babashyigikira by'umwihariko ariko ndagira ngo nsaba abanyarwanda bifuza ko izina rya Kizito inyigisho ze zitibagirana bashyigikira fondation yasize ahanze ariyo KMP ndagira kandi ngo nshimire n'abandi bashyizeho imiryango yo kwamamaza ibitekerezo n'inshingano Kizito yasigiye abe ntabwo ari KMP ariko nabo bashyize imbere ibitekerezo byiza wenda icyo umuntu yabasaba ni uko bakwegera KMP bakamenya ko ari wo muryango Kizito yahanze ikindi nakongeraho ni uko abanyarwanda babishoboye ari ibishoboka nanone bashyikira n'umubyeyi we umukecuru mama wa Kizito n'umuryango wa Kizito muri rusange ari ibishoboka nanone niba bitabujijwe no muri ya nzira Delphine yavuze y'ubutabera ntabwo Kizito akwiye kuzimira ngo apfe ngo byarangiye twasabye imiryango nkorana nayo ngewe twasabye ko haba enquête ko haba ubushakashatsi bwo kugaragaza uko byagenze Kizito yapfuye ate yishwe nande niba yarishwe kuko ibyo kuvuga ngo yari yahuye byo ntabwo ari byo Kizito yapfuye ate muri circonstances yapfuyemo n'izihe ubutabera bugatangwa ababyeyi be inshuti ze nabo bari bahuje ibitekerezo bakamenya uko Kizito yapfuye twabisabye imiryango irengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu ibanza kugora ariko ubu nabo bongereyeho barabisaba igisigaye nuko abashinzwe iyo dosiye mu Rwanda babifata hakaba ubutabera koko bunogeye agaciro Kizito yarafitiye igihugu cyacu twese tukabishyigikira tukaba ukuri kukamenyekana ukuri n'ubutabera bubaka abo yasigiye umurage wo kwirakwiza amahame n'inshingano yabasigiye ndumva Delphine abizi kuturusha twese kuko barakoranye yewe yagiye no kumureba aho yari afungiye ndakeka bucya Kizito bavuga ko yapfuye ashobora kuba baraganira akamubwira amagambo make ya nyuma ibyo bintu ni ibintu bikomeye afite umurage ukomeye tugomba gushyigikira byashoboka nyine tukamushyigikira tukamufasha kuko ndifuza ndakeka ko Kizito biri mu byifuzo naho ari ashobora kuko kuba yaragiye mu bindi gahunda ikomereye izazanye n'abanyarwanda ibintu byiza tugafasha abamusigaye inyuma gukomeza mu intambwe Kizito yateye bagakomeza gutera ikirenge muke natwe twese tugafatanya Delphine amwijeje rwose ko ntacyo tuzasiga inyuma ntacyo tutazakora kugira ngo tumushyigikire murakoze murakoze nayo rwose umeze mbashimiye ese bwana Professeur Rien we wanadusobanuriye arakantu rwose wakoresheje keza cyane nakunzi kishusho yerekana ko iyo ikitariho n'ikiriho nacyo ntikibaho iyo niho nayikunze cyane binahuje n'iyo Kizito yavugaga avuga ati rwose umwijima watumye menya urumuri urupfu rutuma menya agaciro k'ubuzima menya ubuzima icyo kintu rwose nagikunze wadusobanuriye gutyo rwose kandi kubijyana n'umurongo wa Kizito ngo nyine uko kuntu abona ikibi gifite gutuma ikiza kigaragara kurushaho ndetse ngenekereza ko anajya kuravuga ati uko ikibi kigenda kiba kibi cyane kurushaho ngenekereza ko ari nako kitwereka icyiza kurushaho ziriho hano nari mu bya filozofiye ndabikomplike ndahora kugaragaza kurushaho ariko nayo gushimire uko kuntu wadusobanuriye
kandi rwose ndage ndagusaba ko mu minsi imbere waba uri mu Rwanda waba hano mu Bubiligi rwose tubira mutugize indi ngingo twagukeneraho ibisobanuro bya kugenda nawe uze wongera utumurikire rwose mbasabe ko wazakunjika dukundira kongera tukaganira hano kuri radio rumuri bwana Haroriye Nzimana urakoze yego ntabwo mwamagara ngo nze tuganire ngo nange icyo nagira ngo nange nsorezeho kinajyanye n'icyo nicyo bavuga ngo iyo icyo utari cyo kitariho icyo uri cyo nacyo ntigishoboka twumve ko iryo pfunwe batera abantu rihinduke ingeruza bahizi tugomba kugamburuza n'ukuvuga ngo nubona ikinyuranyo cy'urukundo rukunda mbere kizito yavugaga ujye wumva ko uhuye ni ngeruza bahizi kandi ko uri umuhizi w'urwo rukundo hanyuma uyigamburuze kwigamburuza rero uhinduka mbere na mbere muri wowe hari mugahindura ibiri ruhande rwawe nuko ndagije imana bivuga mu byukuri yo wahindutse mu imbere muri wowe nimba ukikije birahinduka uko utangira kwitwara ukundi byanga iryo pfunwe rero kandi ni ryinshi mu banyarwanda turifate nk'ingeruza abahizi tugomba kugamburuza murakoze murakoze rwose reka mbashimire rero Tuti mwana ndi mwana rwose nagira ngo namwe mbasabe mushimire aba batumirwa banje uyu munsi kwa twifuje ko twasoza nyine kintu cy'umweru cy'icyunamo rwose dukomeza kumukirwa na Kizito Mihigo nene mpamvu nyine batumiriye bano batumirwa harimo nyine ubuke Rohenya Nzimana harimo impirimba ya Haranira Dukire nka muntu mbasabe Jean Marie Byendagije Imana ndetse akaba harimo n'umuyobozi wa KMP ari wonyine umuryango Kizito Mihigo yasize ashinze ndabashimye rero muramukeho kubari ninjoro na kumwese bwa bwije bagira ngo bose mabwire ngo ntaho gutaha rero muhora ni imana nakoze cyane kandi merci bye Chuti mvura diyo mure rero mumaze kumva iki kiganiro twagiranye mu kanya kashize na nyina batumirwa banje uyu professeur Laurien Nzimana hamwe na Ndagije Imana Jean Marie Vianney ambassadeur ndetse hamwe na Delphine bose batugaragaza nyina uburyo twarimo dupfundikira kino cyumweru cy'icyunamo aho nyine twarimo twibuka genocide yakorewe abatutsi ari nako turimo kureba uburyo tutazongera kuyigwamo ndagira ngo rero mbashimire ko mwadukurikiye muri benshi cyane ariko mbe ko dusezeranaho ndagira ngo mbagezeho amakuru muri wiki spire amakuru twategure na mugenzi wacu nguru nziza noneho nimara kumva aya makuru muri wiki spire ubwo duzane gahunda y'ejo ubundi kandi ndatangira n'amasezerano mabwira nti njyewe ku bwanjye mbasezeyeho muhora n'imana murara haryana muroti imana tuzana ubutaha maramukeho ni muhora n'imana kutoka pembe zote za dunia hizi ni taarifa za Radio Urumuri bila maegemeo bila mapendeleo Jambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumanne tarehe 13 Aprili mwaka 2021. Mimi ni Fabiani Mwita, kwanza ni muktasari wa habari. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali mpya ya mawaziri na manaibu waziri 56 wakiwemo wanawake 14 ilitangazwa. Jeshi la DRC ladai kuwa tena maeneo yaliyokuwa yakidhibitiwa na waasi tangu wiki iliyopita. Rais Farmajo wa Somalia ameongeza muda wa miaka 2 licha ya kumaliza muhula wake mwezi wa pili mwaka huu. Hesabu ya kura inaendelea nchini Chad baada ya wananchi kupiga kura ya urais Jumapili tarehe 11. Habari kamili. DRC.
serikali ya mawaziri 56 wakiwemo wanawake 14 imeundwa nchini DRC. Nago abasobanuye sema kuwa wa DRC Sama Lukonde amefanikiwa kuunda baraza la mawaziri baada ya miezi 4 ya kuvunjwa kwa muungano wa rais Felix Tshisekedi na rais mstaafu Joseph Kabila. Katika baraza jipya, Julien Paluku aliyekuwa mshiriki wa karibu wa Kabila amepewa wizara ya viwanda. Kupitia mtandao wa kijamii, wakongomani wanafurahishwa na kupunguzwa kwa idadi ya mawaziri hadi 56 kwa sababu nchi itapunguziwa mzigo wa bajeti. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa yenye utajiri wa madini, licha ya kwamba imekuwa na msukosuko mkubwa wa kisiasa na hiyo ikapelekea nchi hiyo kudorora kiuchumi. Tuendelee habari zetu pia tukisalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo jeshi la nchi hiyo ya DRC nadai kukomboa tena maeneo yaliyokuwa yametekwa na waasi wiki iliyopita. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika, jeshi la DRC lilitangaza kuwa kumekuweko na mapigano makali wikendi iliyopita yaliyopelekewa kurudisha baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini yaliyokuwa mikononi mwa waasi wiki iliyopita. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC alisema kuwa bado ni vigumu kulikomboa eneo zima kwa sababu waasi wanaishi na raia hapo katika eneo la Masisi. Vita hizo zilihusishwa na Maimai Nyatura ikishirikiana na waasi wa FDLR kutoka Rwanda, lakini msemaji wa FDLR amekanusha madai hayo. Duru zasema kuwa watu kadhaa waliuliwa na mamia wengine wakapoteza makao yao, huku vile vile wengine wakijeruhiwa, na jeshi linasema kwamba bado linaendelea na operesheni. Somalia. Bunge la Somalia jana limemuongezea muda wa miaka 2 zaidi rais Farmajo wa Somalia. Habari kutoka Mogadishu ni mji mkuu wa Somalia zasema kuwa Jumatatu tarehe 12 Aprili jana bunge la taifa la Somalia lilikutana na likaamua kuongeza miaka 2 mingine kwa muhula wa rais Farmajo ili taifa lijiandae kwa uchaguzi. Duru zingine zinaendelea zikisema kuwa inspekta wa polisi mjini Mogadishu alijaribu kuzuia bunge kukutana hiyo jana bila kufanikiwa, na baadaye inspekta mkuu wa polisi nzima la Somalia alimsimamisha kazi mkuu wa polisi ya Mogadishu. Kwa mujibu wa VOA, inadhihirika kuwa mgawanyiko wa kisiasa na hata kiusalama ni dhahiri kuwa huko nchini Somalia. Rais Farmajo alimaliza muhula wake mwezi wa pili mwaka huu, huku wapinzani wa Farmajo nao wakiendelea kupinga uamuzi huo wa bunge wa kumuongezea muda tena wa miaka 2. Nchi ya Somalia bado inakumbwa na utata na mapigano ya usalama kutokana na kundi la Al-Shabaab, huku ikisaidiwa na jeshi la AMISOM, yani tume la Umoja wa Afrika lenye kuleta amani, ambalo limefanikiwa kurejesha miji kadhaa na maeneo kadhaa kwa upande wa serikali ya Somalia iliyokuwa imetwaliwa na kundi la kigaidi ya Al-Shabaab. Tumalizie habari zetu Afrika Magharibi, nchini Chad ambako hesabu ya kura ya urais inaendelea nchini humo baada ya wananchi kupiga kura Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka huu. Vyombo vya habari vinatangaza kwamba
wagombea wa uchaguzi kutoka upande wa upinzani walijiondoa na wakatangaza kuwa hawatakubali matokeo iwapo tume ya uchaguzi nchini Chad itamtangaza Idris Deby kuwa mshindi wa kiti cha urais cha mwaka huu. Idris Deby ameongoza Chad kwa muda wa miaka 30 na amegombea tena muhula wa sita. Na wapinzani wake nchini Chad wanasema kwamba kwa miaka hiyo yote 30 Idris Deby ameongoza kimabavu. Wapinzani walisema pia kuwa watazua fujo endapo Idris Deby atapewa muhula tena wa sita. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa na tume ya uchaguzi nchini Chad tarehe 23 Aprili mwaka huu wa 2021. Namu hizo ndivyo habari tulizo kukusanyia zinazozungumzwa hapa barani Afrika. Na kabla ya kukuaga, ningependa kukumbusha muktasari wa habari. Nchini DRC, serikali mpya ya mawaziri na manaibu waziri 56 wakiwemo wanawake 14 imetangazwa. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ladai kuyatoa marejeo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ladai kuyatoa tena maeneo yaliyokuwa yamethibitiwa na waasi tangu wiki iliyopita. Rais Farmajo wa Somalia ameongezewa muda wa miaka 2 licha ya kumaliza muhula wake mwezi wa pili mwaka huu, jambo ambalo linapingwa vikali na wapinzani wake. Hesabu ya kura imeendelea nchini Chad baada ya wananchi kupiga kura ya urais Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka huu 2021, huku mshindi akitarajiwa kutangaza tarehe 23 mwezi huu wa 4 mwaka 2021. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tamati mwa habari zetu kwa siku ya leo. Na kushukuru kwa kuendelea kututegea sikio, huku nikikurai uendelee kufuatilia vipindi vyetu kemkem na habari katika lugha zote zinazotumika na Radio Urumuri. Namshukuru Bwana Raisi Simunga ambaye ni mwelekezi wangu na muhariri. Jina langu ni Fabiani Mwita. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.